tariki ya 18 z'ukwezi kwa gatanu mwaka wa 2021 twa rero turi kuwa kabiri w'icyumweru niza ariko mumeze neza cyane muri rusange akaba ari urubuga rw'imikino rwo kuri uyu munsi nzinutse ndi ruva yanga nkuru nziza Emmanuel ndi kumwe n'abagenzi banjye batandukanye ntewe ishamano kwicana na Rigoga Lucy Rigoga waramutse neza ruvu kaka message wampaye ejo se nkavuge aragira ngo ni wawa kera wajyaga kuvuga ngo wabuteye ibuye ku karere meya yicayemo cyangwa uyu munsi ngo ubuzanye iki mu mugi ingwe abuzanye ingwe mu murugo ushaka kuzana ingwe ireba neza ukayikubita kwa rubangura cyameze neza ariko rugangura kese yes waramutse neza cyane urakomeye amahoro ni amahoro ndakubona rwose uracyafite fresheri z'i Bugesera reba navuye i Bugesera ndare Rutsiro ubungeze i Kigali mu kanya rebe nagiye gushakayo barayirutse ariko abanyarutsiro barabasuhuza rwose nta kibazo urakimwe tubwire gusa umwukuriye rugiye gukora iki se Rutsiro hari utuntu nagiye gushakayo ariko hari dukaritse tumwe na tumwe nagiye ngeramo baravuga bati muze kunsuriza abavandimwe bati rwose muri abantu babagabo cyane ubwo rero hari ahantu ngira ngo abantu bajyaga bumva umuntu ukunda kuvuga cyane ni uwitwa Ntakimana avuga ati ngo mukwaha kw'Imana ariko nagiye ngera hafi ya segonderi ya Kimbiri manuka mu isoko rya Nkora manuka Maziba ahose bambwira bati rwose munsuriza abavandimwe n'ahandi hantu henshi cyane rwose aho ngaho mu karere ka Rutsiro bambwira bati abari ku giti yibuze iyo bamanukaga mu kebera bakoreshaga nk'iminota 45 baje gushyigikira ikipe yabo bavuze bati rero dufite ibyishimo n'umunezero ukomeye cyane mu mitima yacu ati nsuriza abavandimwe ubu kubutse Rutsiro dusuzanye n'abanyarutsiro muri rusange abaturage b'akarere ka Rutsiro batuye aka karere baraye mu byishimo bikomeye cyane ikipe yabo izamutse mu cyiciro cya mbere uyu mwaka ariko ni ibyishimo ku banyarutsiro kuko iri mu makipe 8 ya mbere mu by'ukuri turaza rero kuba tubigarukaho ariko muri rusange mbere ko tuza kugaruka ku makuru turi bafite uyu munsi akiseri hari abantu babayeho mu buzima busanzwe ari uguca intege harimo n'iyo kipe ya Rutsiro abantu baca intege mu buzima busanzwe umuntu agahora yumva guca intege gusa ko nta kintu ushobora kugeraho ko nta kintu biriya bintu utabishobora biriya bintu si ibyawe umuntu agahora guca intege abo bantu ujya ubabona mu buzima busanzwe barahari abantu baca intege abantu bishimira iterambere ry'abandi ubwo abo baca intege bwo umuntu yanabajyanisha n'ikintu cyitwa abanyamashyari abanyamashyari barahari ku isi rwose abantu benshi barahari umuntu akishimira ntiyishimire iterambere ryawe ntiyishimire intambwe uriho utera mu buzima kandi nyamara nta n'impamvu ifatika umuntu nta ntimuziranye ntimuturanye ntimwiganye ntimukorana nta kintu na kimwe gusa ari abantu baba bateye gutyo urumva abantu baba bateye gutyo bakishimira ibyago cyangwa se ibi by'abandi ibyo kera tukiga ibintu byerekeranye na za psikoloji batwigishaga ibyo bita sadisme ni agasanga umuntu ari kwishima kubera ko wowe ubabaye abantu nk'abo bariho rero ni ibintu by'amaturuburemanto ni ibintu bimeze nk'ibintu by'ibibazo by'abantu by'imitekerereze no mu mutwe baba bifitiye gusa ugasanga umuntu ameze gutyo abantu rero bariho ariko kiba ikibazo iyo umuntu umumenye hanyuma nawe ugashaka kubyemera ukavuga uti uriya muntu arankasa aranyanga ngira ishyari noneho ugashaka gusa nk'aho ujya mu mujyo we cyangwa se wo kwemera iyo faiblesse nawe ukemera kwifita aho ngaho uba uguye mu mutego ariko iyo ubibona akabikubwira ukagerageza kubirenga ahubwo ukagerageza gukora cyane burya nibwo umushoboye naho ubundi bo barahari babayeho kandi bazabaho ariko umuntu uhora guca intege akubwira ati rwose iyo wambaye ikanzu ntabwo mba mbona uberewe ushaka uzayereke amakanzu umuntu uhora guca intege akavuga ati ariko njyewe buriya mbona yo nkureba kuri televiziyo y'u Rwanda mbona wagakoze kuri radiyo ntabwo televiziyo ikubereye
agahora gucinege aho abantu bahora muri izo negativity niko navuga wabagira ihe nama muri iki gitondo ahubwo nimba no vuga ngo ubere radio no kuri televiziyo none ari no vuga ngo ari kubundi ibintu bavuga ni ibiki buriye atari kubundi itangazamo ko nari giye mara abo se babaho ko abantu ngo bagira amahirwe ngo baturiye ni ibiki ngari hano yicaye ubundi noneho iyo bigeze ku gitsina gore bibindi bindi usanga hatangiye affaire ngo rya ngo asanga ari ukuntu ngo biziranyeho na boss ngo ari ukuntu ngo asanga ngo byaragenze kugira ngo abicaye hariya ahantu ariko njyewe buriya sinjya ntinda ku muntu ukwibaza ibyo bintu biri negative ahubwo giye ntinda ku muntu bitaho umwanya wowe none se nimba avuze ngo hariya ngo mpicaye gute ahubwo njye nshyiramo eforo yo kugira ngo musoze ewan buryo uteye imbere ugashimangira koko aho wicaye ugomba kuba uhicaye oya urahicara ahubwo ejo ukamucaho namutera umukungu urumva buri umuntu agutinzeho wowe noneho umupruva mu bikorwa sibyo ugatera imbere muri ako kazi urimo ukanatera imbere no mu buryo busanzwe bumugaragarira n'amaso ye akabona itoto riri gutemba akabona ko n'agafaranga ugafite kwa kwe umuntu nyuka mwicira kimwe akajigingo abanzi bakajigingo abanzi bakajigingo kandi disi buriya ibi iki kintu uteruye njye nama nagiramo abantu iyo uri gutinda ku muntu niko waba ari gutera imbere wowe udindira uri kumutekerezaho buri ushobora kuntekerezaho isaha imwe iki kiganiro tugiye kugikora amasaha abiri ugafata amasaha abiri uri kuntekerezaho njyewe kandi aya abiri mba nandikishije umubyizi urumva umuntu ukuntu aba ari gusubira inyuma wa mubyizi nandikishije wenda imyaka itatu uzambyarira amabati atatu mpite nzamura inzu wakiri kuntekerezaho umwaka umwe imyaka ibiri ngiye ndi gutera imbere wari gusubira inyuma bantu rwose ntugatinde ku muntu ahubwo ibyuka utekerezaho icyo wakora mu byuka mucinege rwose abandi cyangwa se muhora mutekereza abandi nabi gusa abo ngabo batekerezwa nabi navuga ni ngo never give up cyangwa se ntukajye uva kwizima ngo nuko umuntu yaguciye intege nuko umuntu atagukunda nuko umuntu atakwifuriza ibyiza wajye umwihorera ubundi ahubwo ushyiremo imbaraga wakoreshaga uzikube kabiri kugira ngo ukomeze utere imbere ikituzindi rero ni urugaga rw'imikino ako kari agaciyemo urugaga rw'imikino uyu munsi turaza kubakira ku ngingo nto cyane ariko ni nkuru niko navuga ingingo ya mbere tuza kubakiraho ni shampiyona y'u Rwanda iyi ngiyi ikomeje kugenda irimbanya igeze ahakomeye ku munsi w'ejo byari ibicika akiseri amakipe twarayamenye yazamutse hasigaye mu itsinda gusa rya mbere tutaramenye neza izakurikira aperi ariko amatsinda atatu yamaze kumenyekana amakipe agomba kujya mu makipe umunani ya mbere ndetse n'amakipe umunani agomba kuza inyuma yes ayo ngayo yamaze kumenyekana amakipe rero ya mbere umunani banabonye benshi babyise Super League harimo ekipe ya PL Football Club, Rayon Sport, ekipe ya Rutsiro Football Club, AS Kigali, hakaza ekipe ya Police Football Club, ekipe ya Espoir Football Club ndetse na Marine Football Club nkuko ari bikomojeho rero dusigaje kumenya hagati ekipe ya Bugesera na Gorilla igomba kuzamuka birumvikana mu itsinda ryabo tubibutse ko APR yazamutse ari ya mbere muri itsinda y'amanota 18 itsinda imikino yayo yose hanyuma rero amakipe azatanira kuguma mu by'ukuri mu munani ya nyuma kugira ngo tumenye abera azamanuka harimo ekipe ya Muhanga Gasogi United Kiyovu Sport Musanze Football Club Etincelles Football Club Sunrise Football Club ndetse na Mukura Victory Sport et Loisir nibyo mu by'ukuri ikipe ya Kiyovu Sport ikipe ya Rutsiro nizo nkuru mu by'ukuri zikomeye cyane zaranze uyu munsi Axel ikipe ya Rutsiro yagombaga gutsinda uyu mukino n'ikipe ya Kiyovu Sport rigoga kugira ngo yizere ko byibuze Rayon Sport na Gasogi niba ziza kunganya nayo yazamuka niko byaje kugenda Kiyovu Sport iba ikubiswe n'inkuba nkuko titiri z'ibinyamakuru zabyanditse ngo Kiyovu Sport yakubiswe n'inkuba z'Irutsiro hariya ku mumena abayovu barumirwa abayovu bumiwe bumirwa noneho umukino unagana ku musozo kuko ikipe ya Kiyovu Sport kugera ku munota 88 yari yamaze kugeza ikirenge nako ibirenge byombi mu mikino ya Big 8 yari yamaze kugera muri Champions League nabonye abazakina kuva ku 9 kugera kuri 16 bari kwita ngo ni muri Europa League umunota 88 Kiyovu Sport aritengamaye kuko murabizi ko bagiye gukina umunsi wa nyuma Kiyovu Sport nibura isabwa kunganya gusa kugira ngo irebe ko yazamuka mu ikipe umunani ya mbere ariko siko byanze kugenda navuga ngo iyi kipe ya Rutsiro wenda turaza gufata umwanya tunayitindeho Rutsiro yatweretse ko ari ikipe ifite imbaraga kugera ku munota 90
muri make wizera ko ayitsinze cyangwa munganyije ari ku musifuzi ashyize ifirimbi mu kanwa akavuga ko umukino urangiye kuko murabyuka ko no mukino heruka wa Rutsiro n'ikipe ya Rayon Sport Mahoro Axel twa turi kumwe ni umukino Rutsiro ya dominiye ikipe ya Rayon Sport mu minota nyuma y'umukino ariko kandi iri ni isomo rikomeye ubu buryo bwo gukina mu matsinda ama ekipe menshi asigaranye isomo harimo ikipe ya Gasogi United Gasogi ibyo byose nziko nabaho bicaye iyo baza gushaka amanota akiri kare cyane badategereje umunsi wa nyuma tukakabaye tuvuga ibindi ikipe ya Kiyovu Sport nayo nuko nguko yitaza gukina itegura ikipe ya Rayon Sport n'indi mikino ikakina nko yakinye n'ikipe ya Rayon Sport ikipe ya Kiyovu Sport yari umukandida ku biri mu makipe umunani ya mbere kuko nk'uburebye hagati mu itsinda rya kabiri ikintu bimeze Rayon Sport izamutse ifite amanota 9 ikipe yarutsirizamutse difference yo kwifita umwenda y'igitego kimwe isize Gasogi kwifita umwenda y'ibitego bibiri ikipe ya Kiyovu Sport isigaye kwifita amanota 7 ni ikinyuranyo cy'inota rimwe gusa ikipe ya mbere rusha ya kabiri inota rimwe ikarusha ya kabiri karusha umwenda w'igitego kimwe ya gatatu ya kane karushwa n'ikipe ya Rayon Sport amanota 2 Axe Kiyovu Sport ni ikipe ukurikirana cyane izi kimumaga mu make ya ikipe ya Kiyovu Sport ngira ngo twagiye tubona hakiri kare gusezerera umutoza Karekezi Olivier mu byukuri biri mu bintu bisa nkaho byakuriye ikibazo gikomeye cyane haba muri staff technique ndetse no mu bakinnyi birumvikana kuzana umutoza akahita ajya kuri rythme cyangwa se kuri IPS championnat ifite ari umutoza mushya utarunamenyereye byibuze ngo uvuge ko ari umutoza warumenyereye championnat y'icyo cyambere hano mu Rwanda ibyo nabyo biri mu bintu bisa nkaho byamukozeho hanyuma kandi rusi nkuko yari bivuze umukino wa Rayon Sport ikipe ya Kiyovu abatwaye energy n'imbaraga nyinshi cyane basa nkaho bawurangiza bayitsinze barirara nabone ikintu cyo gusa nkaho bandestimatinga cyangwa se basuzugura ikipe ya Rutsiro niko navuga ariko ryari ikosa kuko yari yabatsinze umukino ubanza ni imwe mu ikipe batsinze amajyana amaza ibyo bintu byose rero biri mu bintu bisa nkaho byaragiye bikurura ikibazo gikomeye cyane muri ikipe ya Kiyovu kurinda igiye muri ama ikipe 8 ya nyuma kugeza ubu navuga ko icyamba atari ryero hagati y'ubuyobozi bwa Juvenari ndetse nabo yaje simbura ubu noneho byafashe indi ntera ubu ngubu ibintu birakomeye cyane Rayon Sport ibugesera iranganya igitego kimwe kuri kimwe waruharirimo kogeza umupira amakarita abiri y'umutuku ni ikintu abareba atari mu bugesera bibajijeho cyane iyi Rayon Sport wabonye yamaruje yananiwe gusa nka resista kugira ngo itsinde Gasogi aya maruje yaje guteko bidasanzwe muri ikipe Ya ngira ngo France nibyo nibo babyita ngo na ama carton ari bete no kuvuga ngo tenze ikinyarwanda umuntu yakoresha na ama karita bakinye basa nkaho bihesheje atari ngombwa asa nkaho ari amakarita y'ubuhubutsi rwose cyangwa se n'ubwana niko nabyita kuko urebye nk'ikarita ya mutatu abantu barabirebaga ko imikino yanyuze kuri kesitu mutatu bamuhaye ikarita y'umuhondo arafite ikarita y'umuhondo bisanzwe mu mukino hanyuma atangira gutamporiza yigusha umusifuzi muri ndangawo Moyiza tumaho ingobye cyangwa se Blancard kugira ngo bamushyireho bajye kumuvurira hanze kwera ko abonaga kuri kurya iminota hanyuma Blancard hageze mutatu wanga kwijyaho ahita haguruka ahubwo arigendera amwereka ikarita kabiri umuhondo w'umutuku sugira we nabe arafite ikarita y'umuhondo hanyuma amaze gutsinda igitego asa nk'ushwana gatoya n'abakinnyi ba Gasogi bamubwira bati wowe mu byukuri nta hari ukuntu abakinnyi bafite pressure bari precipite baravuga bati wowe penalty ya mbere wateye urumva aho kujya kubwira abasifuzi baza kuri sugera bamubwira amagambo sugera ashaka ushwana nabo mutatu na Hussein Eto urabizi ko ntuza amaze kuvamo rugwira rero yahisa igitambaro bamubuza gutongana nabo bakinnyi no gutongana n'abantu bo ku ntebe cyangwa se kuri touchline ya Gasogi ndetse n'abayobozi ba Gasogi yashaka kubabwira amagambo agira gutya ku munwa asa nkaho ababwira ati mujye mucecekana mukavuga amagambo menshi ibyo rero ni ibintu biri anti sportif ni ibintu bitemewe mu mategeko kuko ni ibintu bitangirwa ikarita y'umuhondo guprovoke adversaire umwereka amajeste cyangwa ukora ibindi bintu bamwereka kabiri y'umuhondo iba umutuku abakinnyi bombi barasohoka ariko amakuru yabyutse avuga mu gitondo no kubona abakinnyi bagiye kubakata umushahara bagiye kubakata amafaranga kubera imyitwarire itari myiza bagaragaje kuri uriya mukino kandi koko na nyuma y'umukino abayobozi ba Rayon Sport bavuga ko atari ibintu bishimiye nabonye sugira sabye imbabazi mu France cyakira ibindi bintu ukoresha Aje kumbuga nkoranyambaga by'umwihariko ya Rutsiro amabareyo makora ashobora kohereza telegram kabuga ati nyamuneka murebe neza ibyo bintu kuri account ya Twitter yavuze ati meze excuse à tous les reporters de Rayon Sport au propos de la geste de l'indiscipline au courant du match contre Gasogi pris jamais ça
abantu bakubwira ngo mwumve urufaransa yanditse mwagiye mu makosa mu yakoze. Oya, oya. Yewe ntabwo ari amakosa. Ariko message irumvika. Message yatambutse yavuze ati oya, kwari gutegereza mu Kinyarwanda, kwari gutuma igifaransa turi nini. Bisabye imbabazi ku bafana b'ikipe ya Rayon Sports. Kubera geste cyangwa se igikorwa nakoze cy'imyitwarire itari myiza ku mukino waduhuzaga n'ikipe ya Gasogi, ntago bizasubira. Message yatambutse kandi yasabye ibyo komanteri ngo makoronge iki. Message yatambutse kwari gute bya kuko nubundi se nubundi rurimi ko atari urwacu n'abanyirango bararwica oya kwari gute bya muri sport turatebye cyane. Ahubwo message amugani ariyo yitabgaho nuko usugira abasabye imbabazi. Ubundi byena natinyo ku muntu wandika muri ururimi cyangwa akaruvuga cyane uko ryana cyane kuko sinanabitinyukanye warabona nandika igifaransa n'inkuru ko nakwandika kibazo wowe ntambwe ya mbere basubyumve turadara kuvuga tubiganira mu by'ukuri ni ingingo yacu ya mbere tuzebuze kwibandaho guha umwanya munini cyane. Ingingo ya kabiri mu rwego rw'imikino ni basketball rigoga ngira ngo hari imikino yakomeza gahariye muri Kigali Arena aho amakipe yakinaga mu by'ukuri ikipe zari zitahiwe nabonye mu by'ukuri yari ikipe ya Monastir yatsindaga GNBC amanota 113-66. Turaza rero kuba turebera hamwe imikino iteganyijwe ariko nabonye no muri volleyball bahamagaye abakinnyi rigoga abakinnyi ba under 20 aho ni mu bana b'abakobwa bamaze guhamagara abakinnyi bagomba kwitegura shampiyona y'isi zakinirwa mu gihugu cy'Ubudage ndetse no mu gihugu cy'Ubuholandi. Imikino iteganyijwe kuva ku itariki ya 9 kugera ku itariki ya 18 z'ukwezi kwa 7. N'abakinnyi bagomba gutozwa na Mudahinyuka Christophe n'ubundi asanzwe yari umutoza by'umwihariko gutoza amakipe y'igihugu y'abakinnyi bakiri bato, hanyuma agomba kungirizwa na Ngenda Hayo Eugene umugeti manager ari kubw'Imana Gertrude, hanyuma umufizi wabo akaba ari Umurisa Rea. N'abakinnyi rero bahamagawe n'ubundi kuva muri weekend ishize bari batangiye kwitegura iyi mikino ya shampiyona y'isi igomba kubera muri hagati y'ibihugu byombi. Mu bakinnyi bahamagawe harimo Kanyana Aneti akinira Groupe Scolaire Saint Bernadette Kamonyi, harimo Mwezimana Diane ukinira Saint Alois Rwamagana, harimo Mushimimana Charlotte ukinira Karubanda, Ndagijimana Nancy ukinira Saint Alois, Keza Drovia ukinira Indangaburezi, Umutesi Betty IPRC Huye, Mutanguha Adeline ukinira Saint Alois Rwamagana, Umutoni Anita ukinira Saint Bernadette Kamonyi, Dusengimana Alphonsine ukinira Indangaburezi, Uwiringiyimana Albertine ukinira APR, Mukazi Isimbi Jolly ukinira Saint Alois Rwamagana, Kamariza Aneti wa Saint Alois Rwamagana, Ubwiririza Hope na ukinira Saint Alois Rwamagana, Nirere Ariane ukinira Indangaburezi, wa Seserine Indangaburezi, Tushime Aloisi ukinira Saint Alois Rwamagana, Umugwaneza Yvonne Indangaburezi ndetse n'uwa Maria Solange ukinira IPRC Kigali. Aba nibo bakinnyi bahamagawe. Abakinnyi bahamagawe ku batarengeje imyaka 20 rero bazaba bari mu gihugu cy'Ububirigi no mu Buholandi, niho imikino izabera. Hanyuma ku mugabane w'i Burayi akisire tukaza kwibanda cyane cyane muri shampiyona y'Abongereza, hari umukino utegerejwe cyane ukomeye uri buze ikipe ya Chelsea iza kwakira ikipe ya Leicester City. Uyu mukino ushobora gutuma Chelsea imenya ko kuko nibizahama muri Big 4 cyangwa se yisohoka mu Liverpool kinjira. Yes, ni umukino ukomeye cyane. Impamvu rero ukomeye birumvikana ni umukino ikipe ya Chelsea gifite trauma y'umukino batsinzwe na ikipe ya Leicester ejo bundi rwose kuri finale ya FA barabyibuka. Ni nama ikipe rero ariho kurikirana ku rutonde rw'agateganyo rw'ishampiyona y'Abongereza kuko Leicester iri ku mwanya wa 3 na 66 mu gihe ikipe ya Chelsea iri ku mwanya wa 4 na 38 kinyonyo na 2 gusa. Ni umukino ukomeye cyane Chelsea igiye gukina, ibizi neza cyane ko mu minsi 11 ifite finale ya Champions League. Ni imibare myinshi cyane rero ku mutoza Thomas Tuchel. Ikipe ya Leicester tuvuga yo kuri buze gushobora guhagarika Chelsea wenda igakorera Liverpool. Leicester ubundi ni umukino ufite byinshi uvuze nkuko Axel yabivugaga ku ruhande rw'ikipe ya Chelsea, bari mu mibare myinshi ariko ikipe ya Leicester City nta kindi haranira. Ikindi Leicester City twibuke kiri mu bineza neza. Ni ikipe rero ubu ngubu igiye kuza kureba
iyo ubwayo nta kindi kintu isigaje mbere na mbere umwaka wabo ntago ubaye ubaye ane branch kubera ko bavuye muri weekend baratwaye FA Cup batsinda ikipe ikomeye bari bahanganye ikipe navuga ngo nka Manchester City ifite deja amaze gutwara igikombe cya championnat ariko kandi ikipe ya Leicester City nayo ni ikipe navuga ngo kugeza ubu ngubu irarushwa n'ikipe ya Manchester United amanota ane gusa kandi haracyara amanota atandatu yo gukinira iyo ubwayo nka Leicester City irashaka kurwana no kugira ngo irangize umwaka w'imikino muri style yo guprova ndetse ibe yabona aya manota atandatu imbumbe ibe yagiye imbere y'ikipe ya Manchester United bitewe n'uburyo yaza kwitwara ariko kandi umutoza Thomas Tuchel agomba kugumisha abakinnyi be muri mood yo gutsinda mu gihe ari gutegura final ya UEFA Champions League azahuramo n'ikipe baziranye yo muri championnat y'iwabo ikipe ya Manchester City mu byukuri ikindi dushobora kuza kubona ikipe ya Chelsea ishobora kuza kurerasha ikaba yarekura kugira ngo Tuchel ategure abakinnyi be mu mukino wa finali ya Champions League cyane ko kugeza isaha n'icyo kintu kimuraje inshinga ariko anabizi neza ko nawe natsindiye umukino birakomeza kumuha imbaraga zo kuguma muri Big Four mu gihe atarizera ko yatwara Champions League kugira ngo yitegure kuzakina imikino y'umwaka utaha muri Champions League. Mani makuru turi buzugarukaho Axel nuko Tottenham yamaze kubwirwa na Harry Kane ko uyu mugabo yabamaze kubatangariza yuko ashaka kwigendera. Yamaze kubatangariza ko ashaka kwigendera mu byukuri ama equipe arimo nka za Manchester City, ama equipe arimo nka za Chelsea, ama equipe nka za Manchester United n'ama equipe menshi mu gihugu cy'Ubwongereza ariho yifuza uyu mugabo tibagiye n'ama equipe arimo nka za Real Madrid mu gihugu cya Espagne. Kane rero yamaze gutangariza ubuyobozi bwa equipe Spurs ko rwose ashaka gusohoka muri equipe. Mu byukuri ni ibintu bisa nkaho byatunguye abakunzi ba equipe ya Spurs ariko ntago yishimye muri equipe. Igitegeze kugira ngo ayisohokemo cyane kose. Ahubwo yaratinze. Kane ya ikipe ya Tottenham yeretse isi ko ari ikipe imuri ku mutima kandi azirikana ibyo yamukoreye ariko kandi ntitwirengagize ko Kane ari kwegereza mu myaka nawe akeneye icyambere amafaranga akeneye kuba mu ikipe atwara ibikombe harageze rero ko nawe yakwigendera kuko Tottenham Hotspur kugeza isaha mwebwe muri kubona ahazaza hose ni buri mwaka utaha ukavuga ngo izatwara igikombe cya shampiyona cyangwa ijye muri Champions League igere kure Kane rari mu myaka yuko nawe ashaka anagenda agatwara ibikombe ageze ahantu nawe ashaka gukorera amafaranga ndetse no gutwara ibikombe ikindi benshi batangiye no kuvuga ko yajya mu ikipe ya Paris Saint-Germain kubera umutoza Mauricio Pochettino nayo ni imwe mu ikipe ari kuvugwa ko yaba umukandida kubera umutoza wamutoje babanaga kuri we abari shuwa nziza ko Paris Saint-Germain kugeza ubu urareba nta mwataka ifite ikarita agomba kwigendera Moise Kean nawe abantu barabizi ni ntizanyo nawe ntago ari umukinnyi ushobora kuvuga utaraheka ikipe abashe kutugeza kuri hashoboka tubashe gutwara ibikombe mwatwara bibonye igihe bajyaga bakina ariko ukabona bafashe nka Mbappe baramwatakishije cyangwa se nka Neymar baramwatakishije kubera kubura ba rutahizamu bashobora kuba bafasha yaba ari amahitamo rero meza kandi no gukina yaba ari motive cyane kubera ko bari gukina n'umutoza wamutoje kandi bakagirana ibihe byiza. Real Madrid ifite umukino n'ikipe ya Villarreal umukino wa nyuma ugomba kudesida niba Real Madrid itwara igikombe mu gihe Atletico yenda yaba yatakaje ariko ikipe ikomeje guhura n'ibibazo rigoga nuko Toni Kroos azaba adahari bakina na Villarreal kubera COVID-19 yamugezeho Toni Kroos kandi Toni Kroos yaramaze kutwereka n'icyo gikomeye. Toni Kroos ni umukinnyi wafashaga cyane ikipe ya Real Madrid muri iyi minsi wabonaga ko afite experience arafasha cyane ekipe mu gutanga imipira imbere mu gihe bari guhura na adversaire kubagora bonaga ko ama long pass no mukinyo wafashaga cyane ikipe ya Real Madrid kugira ngo imipira igere kuri ba rutahizamu nubwo ba Vinicius nabo muri iminsi ubona ko izamu ntagara aribona neza ni ikipe ya Real Madrid ihuye n'icyo gikomeye mu gihe bari gutegura umukino w'umunsi wa nyuma ni umukino baza gukina kuri uyu wa gatandatu tayari Kroos yamaze kujya mu kato bivuze ngo bazakina umukino adahari n'umukino ikindi baza guhura n'ikipe yitwa Villarreal ikomeye imbere y'ikipe ya Real Madrid iza kuyichallenginga nyamara ariko ikipe bahanganya Atletico Madrid iza gukina n'ikipe navuga ngo iza kuyorohera cyane ku munsi wa nyuma nubwo umupira w'amaguru ufite ibyayo kabisa. Inambara ya Rio Ferdinand yateje sindira mwayibonye avuga ko agiranya Scott McTominay ndetse na Jordan Henderson avuga ati uyu mugusore rwose Scott McTominay ndizera yuko muri Manchester United azarenza kuri Jordan Henderson ndetse mu kipe y'igihugu y'Ubwongereza abantu bati ibyo uvuga uvuga uvuye aho ngaho. Oya ni intambara za bano basesenguzi kabuhariwe abenshi ni abarigenzi n'abanyabigwi bayo ma ekipe akomeye babahanganye rero haba Ferdinand na Bakaraga buri muntu abakurura yishyira bijyanye na ekipe barakinye
bamuzaniye birumvikana Ferdinand abafite naro ikomeye cyane yo kumotiva abana bari umuntu wo mu ikipe ya Manchester United karagana bakaza kurira hirya abane vo no bakazagaruka kuri Man U gutyo ni ibintu n'intambara iri muri aba basesenguzi baba ku mashini mpuzamahanga cyane cyane yiganjemo ayabongereza ngira ngo rero kuvuga ko McTominay ashobora kuba wenda yakwitwara neza kurusha Henderson ari nawe ugomba guhabwa agaciro ubwo batangiye iyo ntambara kwera ko babizi ko igikombe cy'uburayi mu kwezi gutaha gitangira ubwo ni intambara y'imyanya mu ikipe y'ubwabongereza Three Lions Siri Lyons ikini nuko Zinedine Zidane ngira ngo yamaze gusezerera abakinnyi ba Real Madrid. Nabo bwa bihakanye. Nabakinnyi barabihakanye. Nibyo nabonye bihakanye. Tangaza makuru ni hatari. Tangaza makuru kweri. Kandi we yavuze ati ngiyewe ntabyo nigeze mvuga ibyo bintu muvuga. Ati reka ndacyara aha ngaha ariko amakuru menshi akubwira yuko uyu nguyu rwose yamaze kuba abasezerera mu ibanga ahubwo ndetse ngo barimo kumva. Asubundi mubona ziza adakwiriye kugendamo akabyara. Ngiye mbona umwaka uta. Ntubona ukuna struggle nzi umwe utayaye. Zizu ndi kubona nyuma yuko Desha arangije igikombe cy'uburayi ndabona Zidane bashaka kuzamuka ikipe y'igihugu kigendera. Kigira mu kipe y'igihugu. Kigira mu kipe y'igihugu. Yena narebye icyerekezo cya Real. Turebye nka Real kurangiza uyu mwaka. Umwaka utayiza bifite iki mu gikuri Real Madrid. Ngiye namugira inama yo kwigendera kuko uyu mwaka ararwanya gusimbura Desha experience amaze kuyigira ihari. Azageze nk'Imana agatwara iki gikombe. Cyabiragoranye cyabira kagenda ntabwo byoroshye. Cyeretse jo bundi Atletico Madrid itaza kubona amanota 3 ariko ubu aya manota 2 Atletico imbere ya Valladolid. Sha iminsi ya nyuma ATM iherekejwe n'amahirwe cyane muraza kubibona kuko irasabwa kunganya gusa irasabwa kunganya gusa ubwo rero turaza kuba tugaruka mu kanya gato cyane andi makuru menshi menshi aduhere ku ikipe ya Rutsiro tuganiriza abanyarutsiro batubwira uburyo bishimye naho mu kanya nyuma y'akaruhuko kaduhere urubuga rwacu irutsiro mu byukuri abanyarutsiro baraye neza cyane mu byishimo byinshi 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 byuko ikipe yabo yagize gutya ikere na Kiyovu Sport ikaba ikubita ibitego bibiri kuri kimwe imikino ibiri arena retour mu byukuri umutoza Justin Bisengimana avuga ati icyo nashaka no gukuraho agasuzuguro k'abayovu ati ibyo koza amakipe umunani byo ntabwo numva nanabitekereza atariko niba nana yajemo ni byiza atariko nashaka gutsinda abayovu ku murongo wa telefone turi kumwe n'abafana bakomeye turi kumwe n'uwitwa Kamana Martin umuyobozi w'abafana ba Rutsiro hariye mu murenge wa Mushubati Kamana waramutse neza Marcel ntagare Marcel ni Ruvuyanga ndetse na Rugangura na Rigoga Ruvuyanga mwaramutse turi kumwe kandi ku murongo wa telefone n'umugabo witwa Habineza ukunda kwita Fagasoni ari mu murenge wa Murunda waramutse Fagasoni Naramutse banyakubaha Ruvuyanga na Pserinyo nawe Rigoga tubaye kaza cyane rero mu rugo rw'imikino Tritari kabisa kandi ni umunezero ku banyarutsiro reka mera kuri wowe Fagasoni nk'umufana ukomeye cyane wa Rutsiro iyi ntsinzi wayakiriye gute kugira ngo tujye kuri perezida w'abafana ikintu cya mbere ndabanza nshimira Imana kuko buriya ibintu byose bigengwa nayo ikindi nkabanza nkashimira radio yu ariyo Radio Mer nkashimira n'itsinda ry'abanyamakuru baba bagerageje uko bashoboye kose kugira ngo iyi mikino itugereho ko turi no mu bihe bitoroshye bya covid mu by'ukuri rero nge ni n'umugisha uyu munsi nagize off sinakoze kuko iyi ntsinzi nakomeje nyiserebrira iwanjye mu cyumba dore ko turi mu bihe byo kutishimira hanze bitewe n'ibihe turimo bya corona Rutsiro rero nta byinshi hari ukuntu mwavuze itangazamakuru bamwe na bamwe ngo tuje turunguruka turahita dusubirayo ariko isomo ngira ngo baba abanyamujyi baba abanyakigali mu Rwanda hose barebera aho ngaho rira n'iryo bita isomo rya ruhago Marite nk'umuyobozi w'abafana ba Rutsiro mu by'ukuri iyi kipe kuba yatsinda ejo ikipe ya Kiyovu Sport ikaza amakipe umunani ya mbere murabifata gute ku buyobozi bw'abafana bo buriya abanyarutsiro twishimye cyane ariko cyane cyane buriya Kiyovu akaba ari muke wacu burageze kudutsinda mu gikombe cy'amahoro adutsinda ibitego byinshi ariko ubu ngubu twaramwihimuye kabisa abanyarutsiro bazibukaga bakababara ariko bose baraye bamamagaye ati twabishyuye ati ibiki mbese ni ibintu byadushimishije cyane cyane
mugiye gufasha iki noneho iyi kipe igeza ahantu wenda ibakeneye nk'abafana abaturage b'akarere ka Rutsiro mugiye kuyifasha iki kuko ahantu igeze ni heza birashoboka no kuza mu makipe ane birashoboka no kuza muri abiri mugiye kuyifasha iki mu bijyanye n'amikoro kugira ngo ikomeze morale ijye hejuru kuko wenda kuvuga ngo kujya kuyishyigikira kuri stade byo nibishoboka ariko mugiye kuyifasha iki mugiye gukora iki ku ruhande rw'ubuyobozi bw'abafana mu Rutsiro nta kibazo ari ibitekerezo birahari amafaranga nayo arayafite dufite amafani club ubwo tugiye kureba ukuntu duhuza imirongo tujye tureba ukuntu twashyiraho amafaranga nta kibazo gihari kabisa ibitekerezo birahari amafaranga arahari ikibazo gufana byo urabona ntabwo byemewe ariko nabyo turiteguye nk'ubu twaraye dufanye twaraye twishimye ibishoboka byose tuzabikora ubutumwa noneho tugana ku musozo ubutumwa muhereza abafana bagenzi banyu muyoboye babonye Rutsiro ni ubuhe mubagendera kubera iyi ntsinzi mwari mugezeho ibyiringiro twari tubishite kuva ubwa mbere twatangira gukina umupira tukanganya na Kiyovu twakina na Gasogi tukanganya Rayon Sports urabona ni ikipe ikomeye cyane abantu bose ahantu bigiye gukina abantu baba bafite icyizere gikeya kuri bo batsinda ariko twebwe ntabwo twigeze twitakariza icyizere nicyo gituma ura umukino twebwe abahungu bacundi bakoraga imashini uko batangiye abantu niko barinda basoza umupira ahubwo bagenda barushaho biyongeza kadusubira ku mufana uyoboye nawe natubwire akari ku mutima dusoza niba n'abafana bagenzi basuhuza cyangwa se abantu ashaka gusuhuza bari muri iyo mirenge igiye itandukanye ya Murunda n'ahandi hirya no mu Rutsiro murakoze cyane nanjye nari mpabaye banyakubahwa kuvuga ngo icyo mbona ni kimwe football y'u Rwanda igeza aho iryoshye niba ikipe ishobora kuva mu cyiciro cya kabiri kazi gakora ibitangaza nka biriya ntekereza ko n'inzira yanyuzemo abenshi muri analize twaraye turimo tuganira ni itsinda rikomeye n'izindi zose iyo ziza kunyuramo zari kubanza zigasuba zigahatakariza ibyuya aba mbona rero nashimira ubuyobozi bw'akarere ka Rutsiro perezida w'ikipe Damascene nshimira n'ubuyobozi bw'intara y'iburengerazuba kuba ikipe ya Rutsiro mu turere tw'intara y'iburengerazuba ariyo kipe ihagarariye intara aba rero nashimira abakinnyi bose muri rusange mureke football izamuke yacu ubundi mwirinde ibintu bya maguya aribyo bita makanaki ubundi football yafitera imbere tubona ikipe nziza nasiyonari hatagendeye ku marangamutima bimwe mukora selection mukizemo flash ukumva ko ikipe nasiyonari izahora y'abantu bamwe amazina ahora agaruka ngira ngo mwabibonye kuri Paris Saint Germain mubona Bayern yavuyemo Barcelona yavuyemo so ubu football ntabwo ari mu magambo ni mu kibuga football ntabwo ari izina ikindi nashishikariza perezida wacu ni uko habaho ko bakorana n'inzego za MTN na Airtel bakaba bashyiraho akanyenyeri ikipe tukayifasha mu bundi buryo kuko Rutsiro yacu ni abantu bafite ibikorwa abaturage bakunda ikipe ni mu gihugu cy'amabuye y'agaciro nitwe tugemurira ibihugu byo hanze amashyamba amakariki byose abaturage barahinga bareza kandi ikipe bayifite ku mutima rero n'abatwaye umwanya kugira ngo dukomeze twumva urubuga rw'imikino turi kumwe kandi nanjye ndabashimiye cyane murakoze cyane Mukaza cyane Fagasone ka tugushimire. Murakoze cyane. Mukaza cyane nawe Marte umuyobozi w'abafana nawe ka tugushimire. Yego murakoze cyane rwose murakoze kuduha uyu mwanya kugira ngo tubashe kuvuga kari ku mutima. Murakoze cyane rwose. Axe. Urumva abafana? Abafana bumva ko bafite morale rwose baravuga bati ni iki kintu twashakaga Kiyovu twari tuyirwaye yaradutsinze mu gikombe cy'amahoro. Atariko nanone kubera uburyo bari kudushimisha nibashake n'uburyo abayobozi badufasha kugira ngo natwe dutere inkunga ekipi icyo nicyo kintu rwose nkuyemo cyiza cyane cyo kwishimira urumva ko abakunzi ba Rutsiro ni benshi cyane haba abari mu karere ka Rutsiro nyine hariya mu burengerazuba haba ari abanyarutsiro bakorera mu tundi turere tugiye dutandukanye ndetse n'umujyi wa Kigali ni abantu bafite ibikorwa nk'uko umuvandimwe abifite abivuze bafite ibikorwa byinshi cyane business nyinshi kandi zikomeye haba ari abari hanze y'igihugu nabo batweretse ko babyishimiye barangajwe imbere na Shizurungu Iber Bebe yabaye umunyabi gukomeye cyane mama ekipe nka za Kiyovu hano mu Rwanda ama ekipe y'igihugu ngira ngo baramwibuka rwose n'umwe mu bagabo bakomeye cyane Bebe nawe mu bufara ansa avuga ati iyo kipe yo mu rugo turayishimiye cyane rero urumva n'indi community nyinshi y'abanyarutsiro baba hanze y'u Rwanda bo bose rero ni ibintu bishimiye urabona ko ari igitekerezo cyiza mu byukuri ko barano bavandimwe mu gushaka gushyigikira iyi kipe yabo kandi urabona ko binashoboka abayobozi n'aramuka nyine babafashijemo nkuko abisabye reka twakire meya wa karere ka Rutsiro sibyo nawe agire ikintu atubwira mu byukuri madame meya Esperance mwaramutse Esperance
Mwaramutse, mwaramutse, ni Emerance rwose izina ryanjye, mujye muryibuka. Hey, Emerance. Murakoze cyane kudukosora. Meya, ngira ngo tumaze kuganira n'abayobozi bakuriye abandi mu bafana b'ikipe ya Rutsiro ndetse n'abafana b'ikipe ya Rutsiro, twagira ngo twumve ku ruhande rw'ubuyobozi bw'akarere uburyo mwakiriye iyi ntsinzi. Turayita intsinzi kuko kubona ikipe izamutse mu cyiciro cya mbere igahita ijya mu makipe umunani ni intsinzi ya mbere. Ngira ngo Meya, murakoze. Iyi ntsinzi ibyo ikisobanura byumva n'ibyishimo, abuyobozi, abaturage, abafana bose n'ikipe muri rusange twayishimiye. Ni intego twari dufite, ni inzozi twari dufite, twagize amahirwe rero inzozi zacu zihura no kwitegura neza no gukina neza turanatsinda. Ni ibyishimo rero ku Banyarutsiro, ni ibyishimo ku ba twese twayishimiye. Meya, ni ikipe ya Rutsiro, nibyo mu cyiciro cya kabiri yakiniraga mu rugo, ariko izamutse mu cyiciro cya mbere, ntago ikinira mu rugo, ikinira mu karere ka Rubavu. Kuri ubu ngubu ibi bivuze iki ku karere kanyu, kuko ibyo aribyo byose buri muntu aho ari nubwo atari uwo mu karere ka Rutsiro amaze kumenya akarere ka Rutsiro kubera ikipe ya Rutsiro FC, hanyuma noneho niyo geste iza gukorwa n'akarere nk'abakinnyi bahagarariye neza akarere kanyu nubwo badakinira mu rugo. Kudakinira mu rugo byo ni impamvu z'ikibuga kidatunganye, nubwo atari twe twenyine tudafite ikibuga nk'amakipe ayangaya agenda akina, ariko gahunda yo kugikora irahari. Arakurikiye FIFA, Ferwafa batwemereye inkunga, kandi turizera ko mu ntangiriro y'umwaka utaha w'ingengo y'imari, ni ukuvuga mu kwa karindwi, mu kwa munani, tuzatangira kucyubaka. Hari akajambo keza mwabwiye abakinnyi, hari akajeste kakozwe mbere y'uko baza gukina batangira imikino ya Big Eight? Birumvikana, ni inama nk'uko dusanzwe dukorana inama tukaganira. Twongeye kubashyira mu cyizere nyine yuko bagomba kwigirira icyizere ubwabo, cyane cyane ko ayo makipe yitwa ko akomeye, n'ubundi akinwamo n'Abanyarwanda, kandi nabo ni Abanyarwanda, ni abasore bafite ingufu. Tubasaba rero kwitanga nk'uko basanzwe bitanga. Murakoze cyane, reka tugushimire Meya. Murakoze cyane. Nkamiye rero Emerance ni umuyobozi w'akarere ka Rutsiro, birumvikana yuko mu by'ukuri nabo babari hafi. Axel, ku munsi w'ejo mwari muri mu Bugesera nibyo koko, ariko ikipe ya Rutsiro narindi ku Mumena niho yakiniraga mu by'ukuri, ni ikipe yongeyemo abakinnyi twagiye tubigarukaho, yongeramo abakinnyi nka ba Ndarusanze Jean Claude Rambaramba, yongeramo ba Mawombi Jean Pierre, yongeramo Nova Bayamo watsinze igitego cyiza cyo kukintsinze ku munsi w'ejo. Navuga yuko umuntu avuga yuko abo bakinnyi aribo basa nkaho bafashe Rutsiro bagiye basanga abakinnyi bakiri jene b'abana. Ni imwe mu mpamvu umuntu ashobora kuba yatanga mubiri gukomeza gufasha ekipe ya Rutsiro, kuko ugiye wenda nubwo nta mibare yagiye ahagaragara kugira ngo tumenye impuzandengo y'imyaka y'abo bakinnyi ba Rutsiro cyangwa se wenda n'abakinnyi bose muri rusange, ariko ni imwe mu ekipe ifite abakinnyi bakiri batoya. Kuko impamvu mvuga bino bintu abakurikiye ekipe ya Rutsiro, abantu bari kumwe mu itsinda babisobanura neza, ni ikipe kwirukankana kuva ku munota wa mbere kugera ku munota wa nyuma. Yego, ibyo ndemera ko ari imyitozo y'abatoza na staff technique n'abashinzwe kongera imbaraga abakinnyi, ariko nanone n'imyaka ibibafashamo. Ngira ngo hari umuntu ahoze ansetsa cyane ku mukino bakinnyemo na Gasogi, kabatsinda igitego kimwe ku busa. Yarambwiye ati hari abakinnyi ba Gasogi bashatse kwikura mu kibuga, umutoza arababwira ati nimwihangane mugumemo kuko muvuyemo nta kundi byagenda, umwuka wababanye mukeye kubera ukuntu ikipe iri kubavudukana. Ni abana bihuta cyane, ni abana bafite umwuka, bafite igihango uko tubivuga, mu by'ukuri biri mu bintu bibafasha. Nk'uko wabivuze rero nk'ayo mazina, urebye nka Nova, urebye nka Rambaramba, urebye nka Mawombi, urebye abo bakinnyi bose bakuru ugiye uvuga, ni abantu baje bongera ku kantu ka experience no gutinyura bano bana bari bakiri batoya. Higanjemo abana, harimo abakomoka muri Rutsiro ariko ntabwo ari benshi, ni nka babiri cyangwa batatu. Ni aba ba Emilie, ni aba bana bitwa ba Urtega, ntabwo barenze batatu cyangwa bane bakomoka mu karere ka Rutsiro. Abandi ni za Rubavu, abandi ni aha ngaha i Kigali, abandi ni mu tundi turere tugiye
dutandukanye ariko urumva nicyo kintu cyo gusa nkaho banabyirukiye muri aya makipe yo hakurya aho ngaho aho twakwita mu cyaro buryo hari ukuntu ugera mu mujyi ugasa nkaho ugira ubwoba gusa nkaho witinya ariko experience y'abakinnyi bashya ukongera experience y'umutoza nka Bisengimana Justin ibintu byabafashije ikindi kintu ne gutohoza amakuru ya Rutsiro nabashije kumenya nuko muri staff technique yabo usibye ngo umuganga abandi bose byibuze bakinye mu kiciro cya kabiri ndetse n'ibyiciro n'ikiciro cya mbere mu mupira w'amaguru hano mu Rwanda muri staff technique muri staff technique yabo nuko ngo n'abantu bakinye umupira kuko ngo mumfashe nk'urugero rwa hafi wanahita nkubwira nk'uwitwa Pacifique ni team manager wabo Pacific ngira ngo baramubonye Ruvuyanga uyu nguyu yakinye mu ikipe ya Isaï ayibera captain Isaï hanyuma akina na ekipe ya Musanze Football Club hari Bisengimana Justin niwe mutoza mukuru akaza munyeshema niwe mwungirije akaza Rukundo Jean Aimé n'utoza bazamu Gaspar wamubonye yakinye muri Muhanga Ntagerura Jean Claude ni docteur ego ukuye mu ngo Akazimana Ishimwe Pacific team manager noneho Rukundo Jean Aimé mutoza w'abazamu wari umuvuzi uwo nguwo yakinye muri Sorwate no muri Kibuye Sorwate na Kibuye uyu mutoza w'abazamu Rukundo Jean Aimé akaza twagirimana assistant coach Gaspar wayizamuye ayikura mu kiciro cya kabiri yakinye muri Muhanga urumva rero na abantu benshi photographe wabo witwa Pauli nawe yabaye umukinnyi ukomeye cyane yakinye mu maekipe nka za Musanze yakina mu maekipe menshi cyane agiye atandukanye urumva rero ako kantu nanone ko kuba bafite abantu muri staff nabo bakinye umupira na abantu begera abakinnyi bazi imvune z'abakinnyi bazi uko bategura match bazi ibintu byose barabaganiriza icyo nacyo ni ikintu cyabafashije ikindi kintu cya gatatu n'ubu buyobozi kuko mayor hejo mayor ari ku kibuga amakuru nakabuse Meya Emerance yaraje kureba match. Ukazishyiraho abantu ba Marakiye bashinzwe sport mu karere ka Rutsiro. Uwo nguwo yarahari. Ugashyiraho Nsanze Ifura Jean Damascene president wabo. Nawe ni umuntu w'umusportif ushora rwose n'amafaranga menshi muri ikipe ya Rutsiro. Ibyo byose rero wabikusanyiriza hamwe mu by'ukuri ugasanga ari byo bintu bifasha ikipe ya Rutsiro. Nk'ubu bambwiye batari igihe umukinnyi ushobora kutwegera akavuga ati ngiye mfite ikibazo mu rugo mfite ikibazo muri famiye mwamudufaranga. Bakavuga bati amezi wenda nk'atatu n'urugero yose turayaguhaye wenda tuzagenda tugenda dukomeza kuganira kugira ngo ibintu komeze kugenda biba byiza ariko umukinnyi akagoma muri mudu kandi akishima rero ndumva ari icyo kintu navuga kuri ekipe ya Rutsiro ni ikintu cyo kwishimira muri rusange ni ikintu cyerekana ko mu by'ukuri amafaranga adakora byose azi ikintu bita bikwereka ikintu nka famiye ekipi barakoze ikintu kimeze nka famiye ariko ibirenze kuri ibyo ngibyo reka nkubwire Ruvuyanga juste ya mbere Rutsiro yakoze nkaita mbona ko ari ekipi iri serie kandi ifite ubuyobozi buri serie uribuka ko mbere yuko amaekipe yemererwa kwinjira muri kampu no gutangira imyitozo habanjeho gahunda yo gusura amaekipe harebwaho azaba n'ibijyanye byose no kwirinda COVID-19 kugira ngo atazagira uwandura ikipe ya Rutsiro ziko n'ekipe basura basanze ahantu igiye kuba nta nubwo bigeze bavuga ngo hoya ngo muve hano ngo mwimuke cyangwa mushakisha ahandi Rutsirano yari yafashe wabonaga ko arantu hujuje ibisabwa hanyuma ukabona abayobozi bose bari nyuma ekipe yabo ukabona ko ari ibintu ikipe ya Rutsiro mu by'ukuri bari bien organisé ubona ko n'abantu bafite gahunda kuza mu kiciro cya mbere baje gucallenginga kandi biteguye nimwe ama ekipe yemerewe gutangira imyitozo bakiri kare cyane ne ekipe yinjiye muri camp batangira imyitozo mu by'ukuri ibyo byonyine burya umupira w'amaguru ari ikintu abantu batazi cyangwa sport iyo ari yo yose resultat ni detail hari mwatangiye imyitozo ryari ese abakinnyi banyu mu gihe bari mu bihe bya covid babaganaga bate n'ubuyobozi wigeze wumva umukinnyi wa Rutsiro arimo arareklama cyangwa se yajya mwitangazamakuru ngo mutuvugire ibyo ni ibintu byose rero bifasha ekipe ko abantu baguma hamwe bakaguma mu mwuka umwe bikazabategura no kuzabahesha intsinzi mu gihe bazaba bakeneye ikindi kirenze kuri ibyo nge nabonye ikipe ya Rutsiro iguma mu mukino kuva ku munota wa mbere kugera ku munota wa 90 bikaba karusho iyo biteje ntubatsinde yakirikare cyane ukaza kuba hako binjira mu gice cya kabiri utari wabatsinda ni n'ikipe igice cya kabiri igice bitanduye n'igice cya mbere igice cya kabiri wabari mu mukino bagifite umwuka nico nakubwiraga ni ya mwene byaje n'abana batoya cyane utangiye gusubira hasi ibihumbi bibiri kuzamura abenshi niho bavutse nawoze mbona n'umwana twa nkubita wamuza waramubonye uyu ni muri umuntu wabaye murora n'Abarerimana Obed wo muri police kumbe nge nta nubwo narinzi ko ari abanyarutsiro bari abavandimwe ariko bambwiye bati ni famiye mu by'ukuri y'aba sportif nawe n'umwe mu basore nabonye babahanga cyane umuvandimwe Pascal urwego ariho
Pascal Rusko nyuma kuva muri Kiyovu Sport wabonaga bisa n'ibyamaze kurangira byarasubiye inyuma. Reka mu rugo rw'imikino hinjiremo coach Amaso, umusesenguzi dufite muri iki gihe cya championnat. Coach Amaso waramutse. Yego mwaramutse. Imikino y'amatsinda yashyizweho akadomo, mu by'ukuri nubwo nta kigasigaye umukino w'ikirarane bitarasobanuka hagati ya Bugesera na Gorilla bitewe n'umukino usigaye hagati ya Bugesera na Muhanga. Ni imikino aho igeze ahangaha, ishusho yaguhaye imeze gute? Ya ngira ngo imikino koko nk'uko warubivuze yamaze gusa naho irangira, uretse uriya mukino usigaye wa Bugesera na Muhanga, ariko nawo burya ushobora kugira aho ushyira pourcentage nyinshi bitewe n'uburyo match ibanza yagenze. Ikipe yari iri iwayo, hakazaba hariho umukino wo kwishyura ikipe ihabwa amahirwe iri mu rugo, ukareba uburyo iyo bizahura yitwaye mu mikino yindi yashize. Aho ngaho naho ushobora gutanga amahirwe, kandi numva yuko kugira ngo apfe guhinduka biba bigoye, kuko mu mupira hari aho bigera bikaba ari icyo twakwita nko kurenga inkombe ukaba utagira icyo ugarura kugira ngo hagire igihinduka. Numva hariyaho naho bishobora kuzarangira nk'uko abantu babitekereza yuko Bugesera ifite amahirwe menshi yo kuzatsinda uriya mukino. Hanyuma ku yindi mikino nk'uko warumbajije, icya mbere cyo kwishimira ni uko hari aho bitagenze nk'uko abantu baba bitekerezaga. Buriya mu mupira mu bintu bishimisha abantu ni uko habamo ibitangaza, habamo ibintu impinduka, nicyo kintu gishimisha abantu. Kuko nk'ubu abantu bose nta waruzi yuko ikipe nka Rutsiro yakomeza, kandi ni ikipe yabikoreye. Nta waruzi yuko ikipe nka Espoir yakomeza, ni ikipe yabikoreye. Wenda na Marine ntiyahabwaga amahirwe menshi bitewe n'andi mazina yari ahari, ariko ngira ngo ni ikipe zaje zikora akazi gakomeye, zibasha kwinjiramo, habasha kuvamo ahubwo ikipe zakwitwa yuko zari ibigugu, zatekerezwaga yuko zifite imyanya. Kocha, kumanuka kwa Kiyovu Sport ibi birerekana iki? Ni Kiyovu Sport yitwaye nabi? Ni Kiyovu Sport isa nkaho idashoboye? Ni Kiyovu Sport izize foruma idasanzwe ikina? Ngira ngo sinzi niba turi buvuge kumanuka, nabyo biragoye cyane. Abenshi babyise Europa League cya kabiri, hakaba hagira bahamuka, si ukumanuka ahubwo kuba bagiye gukinira muzidahatanira igikombe. Ngira ngo kujya muri groupe idahatanira igikombe niko niyo titire ngira ngo twabiha. Ni ibintu byatangaje. Ngira ngo mu biganiro byashize twakoranye twavuzemo mu mupira habamo ibintu bibiri, habamo kurekirita, hakabaho no kubaka ikipe. Ngira ngo Kiyovu ikintu cyayibayeho, Kiyovu yararekirisa ariko ntiyubaka ikipe, kubaka groupe kugira ngo ikipe ibe ikorera hamwe, ibikipe ifite intego imwe, ibikipe ihuje umutima. Nicyo kintu cyabaye muri Kiyovu. Ntabwo ari ukuvuga yuko yagowe na foruma ya shampiyona, kuko yatangajwe mbere, buri wese yarayiteguye, buri wese yarayiharaniye, ahubwo yagize ikibazo cyo kutubaka gurupe, kuko imwe wasagaga ngo hari abatazaza kubera ibibazo ngo batemera ibya Covid, ejo ukumva ngo bo babibahaye, urumva niba ubihaye umuntu undi ntubimuhe, icyo bari abari ikizinguzanye muri groupe. Ejo ukumva umutoza ngo ntaraza, aje habura iminsi itatu shampiyona ngo itangire, icyo ni ikindi kizinga, nawe yahagera ibindi bibazo bikaza, ukabona nawe aragiye ukinjizamo undi mushyashya. Ejo ukumva ngo sindi ibyo nagiye numva byo, niba ari nabyo ngo hari abirukanwe bakoraga ibi n'ibi, mbese ukumva yuko ntabwo gurupe yigeze yubakwa ngo inozwe neza noneho binjire mu kintu bari hamwe. Ku ikipe ya Rutsiro yerekanye umupira mu by'ukuri abantu benshi batatekerezaga. Rutsiro wayiha cyangwa se amakipe atarahura na Rutsiro wayaha izihe nama nk'umutoza wakurikiye ikipe? Njyewe ngira ngo Rutsiro tujya kuyibona twabonye uburyo yakinnye, kwanza tubanze duhere ku mikino yakinnye ya DZM Division. Buriya umuntu iyo ari tayari abikwereka hakiri kare, ni ikipe ubona yuko itagiye ikora amakosa mu mikino ya DZM Division. Kuko ugiye kureba, dufata urugero nka Rutsiro, uburyo yazamutse ari iya mbere, wareba wenda iyo bazamukanye nka Gorilla yagiye kuzamuka hari ngira ngo yari iya gatatu, ahubwo abaho amahirwe yuko hari zitari zujuje ibyangombwa zivamo. Urumva yuko Rutsiro hari yaje mu cyiciro cya kabiri ifite uburyo yiteguyemo, ifite intego, bitavuze yuko n'undi bazamukanye nawe yari ayifite, ariko kuba Rutsiro bashije kugera mu makipe umunani
biba bikweretse yuko ya ntego itarangiriye mu kuzamuka mu cyiciro cya mbere gusa, kuko ahubwo bo baricaye barareba tugeze mu cyiciro cya mbere tugomba gukora iki, umutoza agomba kuza, umutoza nawe nibaje arakomereza kuri ibi byiza byari bihari, nawe azana amaherema akenewe, arimo abakinnyi nka bariya abantu babayemo babonye watsinze igitego ejo cya kabiri wasabiye umupira mu migongo y'abadefanseri, umupira ngira ngo bari badevie ashyiramo bariya bazamu ba Pascal azana umukinnyi nka barambaramba, mbese ubona yuko bakoze ibishoboka byose kugira ngo banoze gurupe, noneho bavuge ngo twebwe tugiye gukinira kwanza kutamanuka, kuko aka kanya sinzi yuko nabo baba bakinira igikombe, yego wenda birashoboka kubitabiriye shampiyona, ariko intambwe ya mbere ngira ngo ari mu mitwe buryo ikipe ikizamuka ni ukuvuga ngo itumanuka. Tukana ku musozo coach, ikipe ya Gasogi nayo ejo yanganyije na Rayon Sport bituma isigara kubera umwenda w'ibitego bibiri irimo mu gihe Rutsiro yazamutse kubera umwenda w'igitego kimwe. Gasogi warayitoje urayizi, twayibonaga nk'ikipe ishobora kwikarifia ariko ku munota wa nyuma biranga nuko yahuye na adversaire utoroshye cyangwa ni Gasogi nayo abantu benshi bayishinja ko mu kibuga nta kirimo ahubwo wenda hanze y'ikibuga ariho ivugwa. Ya ngira ngo Gasogi ku munsi w'ejo ni nayo match ngira ngo twari turiho turi kuri televiziyo, ni ikipe ejo yihariye nk'igice cya kabiri, ni ikipe yayoboye umukino wose mu gice cya kabiri, kuko niba ukina n'ikipe wenda hari igihe ibona adversaire bakinaga nawe yabonye imituku wenda nk'umutuku umwe utaravuye mu kibuga, ariko nabwo ahanini usanga ari pressure kugira ngo iyo red card ijye kuza umukinnyi niba atsinze igitego ukabona yuko akishimiye mu bundi buryo, ni ikikwereka yuko icyo gitego kiba cyavuye kure. Kuri Gasogi rero ejo yakinnye umupira ubona yameritaga kabisa kuba yatsinda match cyangwa se kuba yakomeza mu itsinda, ariko kubera yuko umupira ugira amategeko yawo, umupira ikindi cya kabiri utandukanye na basket cyangwa na vole, hari igihe uwadominye atari butsinda, kuko nk'iminota 10 ya nyuma cyangwa 20 ya nyuma umuntu wese wari uri Bugesera yarebaga ibindi mu kibuga, kuko Gasogi yakinnye ku munsi w'ejo ngira ngo si ya Gasogi yakinnye umukino wo murare, si ya Gasogi twabonye kuri Kiyovu ejo, ni ikipe yari ifite imbaraga yari iri hejuru ku buryo wabonaga nayo ari ikipe, nuko yari yahuye na adversaire nawe ufite izina rikomeye, ufite abakinnyi bakomeye cyane nk'uriya mukinnyi Ruvumbo, kuko niwe usa nawe yafashije Rayon Sport, kuko hari iminota nk'itanu yafashemo icyemezo agafata umupira akinjira muri boxi bwa mbere baramuteza, ariko arigusha ntiyaba penalite, ubwa kabiri tiba penalite, ari nayo ubona yuko yaje guhindura ibintu muri uriya mupira. So Gasogi rero ubona yuko ni ikipe itarakomeje ariko itaravuyemo igayitse, kuko buryo uyuvuyemo ku bitego uyuvuyemo wabashije gukina ntabwo ubugayitse. Amasomo abatoza mu masegonda make ya coach, amasomo abatoza bagomba gukura muri iyi foruma y'amatsinda na yahe? Ngira ngo muri iyi foruma y'amatsinda cya mbere ari nacyo ntwaro ubona ikomeye mu ma ekipe manini cyangwa se mu ma ekipe yose, icya mbere ni uguha discipline groupe yawe, kuko ikipe ifite groupe ibasha kugera ku bintu byinshi, kuko wagiye wumva muri za Peru ubaye indisipline barirukana, Kiyovu wumvishe sinzi ngo wohereje message barirukana, iyo ubashije gukuramo utubazo hakazamo discipline nzi yuko ubasha no gukina, kuko nubwo wava muri izi ekipe umunani zihatanira igikombe ariko hari n'umunani harimo izigomba kumanuka, kandi naho ubona hagiyemo ikipe z'ibigugu utabashije kwitegura kugira ngo ube hafi ya groupe yawe kugira ngo ukure mutubazaho bitagenze neza ubirebe ubikosore amasegonda make ugaheranwa no kuba waravuyemo ushobora guhura n'ikibazo gikomeye ugashyira ku ikipe yamanuka. Urakoze cyane, reka tugushimire. Ubanza hari ahantu amatarabayo hari urumuri rubayo ushobora ko ari uko wa mugana bonye ibintu byongeye kumera neza, urumuri rwongeye kugaruka nyuma y'ibihera amazemo iminsi. Akavuga ati rwose ndabona nongeye kubona noneho ndabona ibintu byongeye ubuzima bukomeje. Uzi biriya bintu byababayeho byahise binyibutsa wa mugani ngo umugabo mbwa aseka imbohe. Aseka imbohe. Uzi yuko nta bitabaho. cyane. Hariya ni ahantu buri muntu wese yajya. Buri muntu yahisanga. Yaba ukomeye, yaba woroheje. Hariya bajyayo.
Ntago rero wa gutigeye rigoga nzabagizemo uruhare nzabaho ndinde mfa nagiye harije wikanzamo rwose iryo teka nushobora kurica ebana niyo mpamvu rero mu gihe nuko turi mu bihe bya covid sinzi nimba ubasura mu gihe umuvandimwe inshuti yo hariye iriyo ubugomba kugerayo kwigira ku mafi muri make ni mpanguye uyu munsi nigeje ni wowe aho nibazaga indirimbo yayikoreye hariya yayikoza sohotse abanza ahantu hose inganzo imirongo ibiza ibiza noneho hano ngahari bo wicaye noneho uri gutekereza utuntu twinshi uvuga bizagenda bite cyane nibwo imirongo iza neza inspiration ziba zisiki cyane kabisa ariko ngiye byongeye kunyereka n'abantu twese turi kumwe ejo nayo babwiye byongeye kunyereka ubuhanga bwa Davidzi kuko niba uri ahantu nkahariya ukiza mu bigaragara none se ntiyacemo umunsi umwe ntiyasohotse yacemo umunsi umwe gusa avuyeyo mu bigaragara ya Davidzi yavuye hariya hakurya ahita yitira muri studio niko n'ese n'asa umwanya kugira ngo akore editing n'ibiki byose yahitiye muri studio pe kirimo kaza cyane rero bita itara ya Davidzi ako disafite impungenge n'ubwoba zo buryo azabibwira abamukomoka harimo amagambo asa nkaho yagutera kubikwibazaho cyangwa se abagira imosiyo bakazigira kubera amagambo yakoresheje akarimba keza cyane rero ko uyu muhanzi Davidzi ubwo twizera ko ameze neza cyane nyuma y'ibihe bitoroshye yari arimo we na Kevin Kade akisere turacyafite ubundi butumwa nibyo dufite ubutumwa bwaturutse muri Yova Pubro ku cyumwe rero tariki ya 16 birumvikana akaba rero aribwo rwose aba bavandimwe bo muri CCR i Masaka ari ku kigo cya Majerwa bashimira cyane abaje mu cyamunara cyabo aho baguraga ibikoresho bigiye bitandukanye by'imodoka za CCR harimo imodoka zo mu bwoko bwa Renault Duster, amajenerateri akavya 30 ndetse na 15 zo mu bwoko bwa Jordan n'ibyuma by'imodoka bishyashya hanyuma kandi barakomeza kubwira ababagana ko bashobora gukomeza no kuhamagara kuri 0782 38 31 94 akaba rero ari ubuyobozi bwa Vova Pubro Cosmos Limited turacyafite byinshi cyane reka nyuma mbere y'uko dusoza urubuga rw'imikino kuri shampiyona y'u Rwanda reka twumve icyegeranyo twateguriwe na Eric Nakimana iki cyegeranyo kiragaruka hirya no hino ku bibuga mu by'ukuri byaranze iyi mikino yo mu matsinda abafana turumva abafana ba APR abafana ba Rayon Sport abafana ba Kiyovu Sport ndetse n'abakinnyi nka Murangwa turamukurikira muri uru rubuga rw'imikino reka twumve rero icyo gihe twateguriwe na Eric Nakimana Ruhago ni umukino w'amakosa niyo mpamvu kugira ngo ikipe ibone igitego bisaba kiyo bahanganye kuri kosa igitego ni igihano kiva mu ikosa ikipe cyangwa umukinnyi akora mu mukino nyirizina bikaviramo ikipe kwinjizwa igitego ibi byavuzwe n'umuholande Yohani Cruyff wabiciye biracika muri ruhago hagati y'umwaka w'1964 kugera mu mwaka w'1977 uyu yabaye n'umutoza udasanzwe imikino mu matsinda ya Primus National League 2021 ni ukuvuga shampiyona y'icyiciro cya mbere mu Rwanda isojwe hakinwa umunsi wa gatandatu mu itsinda rya mbere n'irya kabiri mu itsinda rya mbere ni ukuvuga itsinda A ikipe ya APR yatsinze ikipe ya Gorilla ibitego bitatu ku busa i Bugesera ibitego by'ikipe ya APR byatsinzwe na Ruboneka Bosco ku munota wa gatatu Manishimwe Jabel ku munota wa 87 na Yves Mugunga ku munota wa 90 w'umukino aba ni abakunzi b'ikipe ya APR ibivuga imyato ejo nibwo nabonye ko kabisa bari bafite ibibazo ejo ngiye kubona mbona ubitasugira Albert yeguye ishapure kubera Rio Sport gusa n'ibyiza irimo irabibutsa gusenga nyuma ya covid ariko icyumba bwiye cyo nyamukandagira mu kibuga kikasa imitutu umwami w'ishyamba intare batinya APRFC umweru n'umukara twaje muhunge ngo twanyuze ahantu horoshye aho twanyuze harakomeye izaza yose twiteguye kwikubita kandi bitego bitarejura bitanu reka mbwire za ICGN na za police Rio Sport ndabona itazagera kuri finali haye Kigali bana bejo bundi ndababaza ikipe idafite abafana bashobora kurira kuzura kuri Velomoteri urajya kumbwira ngo mangane nayo kweri
uno kufite abanyamahanga reka mbaririmbira karirimba kamwe ngagapfa kaburiwe ni mungu akabarore ayese kigali bari bazi ko championa yoroshe none dore ibibabayeho umutoza w'ikipe ya Gorilla Ruremesha Emmanuel aragaragaza impamvu yatumye atabona inota rimwe muri uyu mukino ryari kumufasha kubona tike ya kimwe cya kane kirangiza bidasabye indi mibare nk'ikipe nkuru maze kuyiha igitego kimwe ukaratana penalty birumvikana ko bahise bajya hejuru kandi urumva ko n'amahirwe baba bafite effectif nini ku buryo bagenda basimburanya abakinnyi kandi twebwe urebye ni nk'abakinnyi nka 13 bahora mu kibuga navuga rero ko amahirwe wenda asa nkaho yayoyotse kubera ko Muhanga idafite ikirwanira simbona ko hari igitasanzwe yaza gukora imbere ya Bugesera ifite ikigamije nanone kandi muri iri tsinda ikipe ya Bugesera yatsinze ikipe ya AS Muhanga ibitego bibiri ku busa imuhanga ibitego by'ikipe ya Bugesera byatsinzwe na Kwizera Ale ku munota wa 70 na Nyandwi Theophile ku munota wa 89 w'umukino Mbarushimana Abdu ni umutoza w'ikipe ya Bugesera wemeza ko icyizere cyo gukomeza muri kimwe cya kane kirangiza kigihari kuri ikipe ye imatch nk'izi ziri decisive usanga rimwe na rimwe bigorana nk'ejo twagize ibibazo premier mita tugakora construction nziza tukagera imbere y'izamu ariko ntihabeho ikintu cyo gutuza ugasanga kuri ya decision ya nyuma haje ikintu cya precipitation ukabona umuntu akoze agize shua itari nziza birasaba rero ko twitonda mu gutegura iyi match abakinnyi bakitonda bagatuza mu kibuga bagashaka victoire kandi bagashaka victoire iri mérité donc ni nko gutegura finale no gukina finale kuko nta yandi mahitamo dufite muri iri tsinda ikipe ya APR iri ku mwanya wa mbere n'amanota 18 iyi niyo kipe rukumbi itaratakaza cyangwa kunganya umukino muri iyi shampiyona ikipe ya Gorilla iri ku mwanya wa kabiri n'amanota 9 n'umwenda w'ibitego bitatu ikipe ya Bugesera iri ku mwanya wa gatatu n'amanota 6 n'umwenda w'igitego kimwe iyi kipe ifite umukino w'ikiraranu zayihuza n'ikipe ya AS Muhanga kuri uyu wa kane ibugesera uyu ni umukino w'umunsi wa mbere hagati y'ama ikipe yombi wasubitswe kubera icyorezo cya COVID-19 iki cyari kiyugarije abakinnyi benshi b'ikipe ya AS Muhanga icyo gihe ikipe izakomeza hagati y'ikipe ya Bugesera na Gorilla izamenyekana nyuma y'uyu mukino ibirori bya ruhago byakomereje mu itsinda rya kabiri no kuvuga itsinda B iri ni itsinda ryagaragayemo gukotana no gutungurwa ku makipe ikipe ya Rayon Sport yaguye miswi n'ikipe ya Gasogi United igitego kimwe kuri kimwe ibugesera igitego cy'ikipe ya Rayon Sport cyatsinzwe na Sugira Ernest kuri penalty ku munota wa 77 w'umukino igitego cy'ikipe ya Gasogi United cyatsinzwe n'umugande Hassan Kikoyo kuri penalty ku munota wa 86 w'umukino abakinnyi babiri b'ikipe ya Rayon Sport beretswe amakarita atukura no kuvuga Sugira Ernest n'umunyekongo Kinshasa Manasse Mutatu abakunzi b'ikipe ya Rayon Sport baremeza ko kuri ubu intego ari ugutwara igikombe cya shampiyona kuba ikipe yanjye isohotse mu itsinda ari ya mbere ni ikikwereka ko ikipe ya Rayon Sport iracyahari abantu baravugaga ngo irarimbutse ariko ababivugaga urabona ko aribo bamanutse urabona Kiyovu Sport yaratangira avuga ngo twebwe ngo izadukubita ngo ibererekere Rutsiro ngo twebwe ngo tumanukane na Gasogi makipe 8 yamanutse nayo ntago yoroshye ndagira ngo mbaho ubutuma bwe ni babe bategura ikiciro cya kabiri kuko ndabona aricyo bashoboye kuba bakina imodoka bakayiha umuhanda wa kaburimbo yindi modoka bakayiha umuhanda w'igitaka irimo ibikuko izo modoka ntago zagenda kimwe APR rero bayiharura inzira isohotse mu itsinda ntabwo babuneye igikombe nkiriho intego ya Rospo ni igikombe ikipe zose ziza ziyahura kuri leo Kiyovu yakuye amanota ne kuri Rospo ikirasigaye izazi ikipe zose ziza zikoresha ingufu nta kipe nimwe ishobora guhura na Rospo gitsinde matse kurikiye uburiye umubyizi mukwe ntakaba atagize kakoza nkuriza Charles
uzwi cyane nka Chelsea ni perezida w'ikipe ya Gasogi United nyuma yo kubura tike ya kimwe cy'akane kirangiza yari match ikomeye kuko ni match adusabaga gutsinda byanze bikunze ntekereza yuko mu byukuri ntago twagize amahirwe yo kwinjira na urgence yo gushaka igitego kugira ngo tugihige hasi hejuru haza kuzamo ikibazo cyo gusa nkaho tuvuye mu mukino nyuma yo kubona penalty nayo babonaga bisa nkaho idasobanutse neza nyuma yaho natwe tuza kubona penalty turataka amahirwe ntiyajya ku ruhande rwacu iri tsinda rya ritsinda rikomeye felicitation kuri Rutsiro ishobora gutsinda Kiyovu ndetse ikaba yanakomeje kuri ku gitego cya difference hagati yacu nayo so well done to Rutsiro and good luck icyo ntekereza ngira ngo mu makipe wenda adashoboye kwikarifia Gasogi wayishyira ku rwego rwayo bitewe na pure twari turimo ni pure tugiye kujyamo harimo amakipe akomeye harimo izo za Kiyovu harimo zose za Musanze za Etincel tuzatikurana uko biri kose no gushaka amanota nta rundi rwitwazo kuko ngira ngo iri mikino irindwi iri très difficile nanone kandi muri ritsinda ikipe ya Rutsiro yatsinze ikipe ya Kiyovu Sport ibitego bibiri kuri kimwe ku mbehe yayo no kuvuga kumumena ibitego by'ikipe ya Rutsiro byatsinzwe na Iraguha Haji ku munota wa 27 na kapiteni w'iyi kipe Nova Bayama ku munota wa 88 w'umukino igitego rukumbi cy'ikipe ya Kiyovu Sport cyatsinzwe n'umunyakamehun Mbazo Karimu kuri penalty ku munota 46 w'umukino ninjiye mu kibuga nsimbuye kuko nari mfite ikibazo cy'imvune kugera ku ntsinzi biraharanirwa Nova Bayama ni kapiteni w'ikipe ya Rutsiro. Oya umukinnyi mwiza n'ubundi no kuri bench ukuri cyane umukino ku rumeze kandi bagenzi bajya nakari bakinnyi babi nibuka no kubareza amabwiriza ya coach yamwenge kujya mu kibuga akora kujya gushaka igitego niba byamfashije kandi byaje kuma motivation kuko rero byamaye imbaraga cyane gukomeza nkihangana nimba ndabasha kuyikiniraho kugira ngo mbashe kuhesha ikipe yanjye intsinzi kandi urubizi n'inshingano wa kapiteni abintu byinshi byo mu kibuga ngo kwerekana difference na bagenzi bawe. Umutoza w'ikipe ya Rutsiro Bisengimana Juste aragaragaza amaranga mutima inyuma yo gukora ibidasanzwe muri ruhago ku ikipe ya Rutsiro. Urabizi neza ko abakinnyi bacu benshi n'urubyiruko iyo batsinzwe make akenshi basa naho bahungabanye mu mutwe ariko mu byukuri navuga yuko twafashe umwanya uhagije navuga amasaha arenze abiri n'igice tuganira turebe icyakorwa kugira ngo tubashe gutsinda umukino wa Kiyovu. Navuga yuko mu byukuri ibiganiro twagiranye n'abakinnyi byatanze umusaruro ariko ntekereza ko intego nyamukuru ya mbere yari kubanza kuza muri ikipe umunani za mbere ubwo rero ko tubashije gutera intambwe igisigaye ubu ngubu no kongera kwicara tukareba uburyo twakwitwara neza muri iki kiciro tugiyemo yakinaga ku ruhande asatirizamu ijya kinira mu ikipe atandukanye arimo Kiyovu Sport, Rayon Sport n'ikipe y'igihugu Amavubi. Shizirungu Iberbebe yavukiye mu karere ka Rutsiro kuri ubu atuyiriye mu gihugu cy'Ubufaransa. Uyu aremeza katewe ishema n'ikipe ya Rutsiro ikomeje gukora ibidasanzwe muri ruhago mu rw'imisozi igihumbi. Aragira ati ntewe ishema n'abarumuna banjye ndumva ari iterambere bakomereje gutyo byaba ari byiza urumva ko ari n'ikipe nibwo ikizamuka ni ibintu biteye ishema cyane geranyije nka mbere urebye nka Rutsiro mu Rutsiro mbere nta urumva nta mupira wo habaga nta bintu cyane nta kintu na kimwe cyari gihari urebye n'umuhanda urabona ko wagize umuhanda hasigaye ari amahoteli vraiment ku mupira w'amaguru ni ikintu kivuze cyane cyane mu karere ka Rutsiro urabizi ko turebye ku kibuye n'ubundi ntabwo higeze hamenyekana ikipe ikomeye uretse izo za Girandare izo nange nigeze kuzumva ariko sinigeze nayibonaho ngiye biranshimishije cyane nk'umukunzi w'umupira w'amaguru kandi nawe nturuka ni ibintu bishimishije cyane. Mu nshuro eshatu shampiyona yakinwe mu matsinda ni ukuvuga mu mwaka w'1990 1992 1993 ikipe ya Kiyovu Sport yatwaye igikombe cya shampiyona. Kuri iyi nshuro ikipe ihagaritswe n'ikipe ya Rutsiro iri gukina shampiyona y'icyiciro cya mbere mu Rwanda bwa mbere mu mateka.
Minani Emed ni umunyobozi w'abakunzi b'ikipe ya Kiyovu Sport, ni ukuvuga urucaca, wemeza ko ubababajwe n'ibibabayeho. Ndagira ngo ntangire nihanganisha abakunzi b'ikipe ya Kiyovu Sport, by'umwihariko ubuyobozi. Ubuyobozi bwashoye byinshi, bwatanze byinshi, bwigomwe byinshi. Turababaye rero, ariko si rimwe si kabiri nakomeje kukubwira ko twebwe turi abanyamujyi. Iyo tubabaye abantu basubira inyuma bakavuga ngo dukore iki, tugiye kujya mu cyiciro cy'amakipe umunani ataritwaye neza, hazavamo ebyiri zizamanuka. Ubwo urugamba tugiye kurwana narwo ni urwo kugira ngo ikipe ya Kiyovu Sport ntige muri izo ngize ebyiri zizamanuka. Mu mupira w'amaguru biragoye kuba wavuga yuko ikipe itari yamarana n'umwaka izatwara igikombe. Twabivugaga dushingiye ku bakinnyi twabaraga ko ari beza, ariko abo bakinnyi beza nujya kureba bibasiriwe n'uburwayi, bibasiriwe n'imvune. Uyu munsi twakinnye umwataka Babu wa Samson adahari, Saba Robert nta wari uhari, Irambo na Eric we nakubwiye ko kuva twamugura kugeza n'uyu munsi nta kintu yari yakora kubera uburwayi. Ibyo byose rero ni ingorane umuntu ahura nazo, ariko nongere mbikubwire ninda ivamo. Ikindi nakubwira cyo umuntu yakwishimira ni ukuba ikipe ya Rutsiro uyu munsi akarere katari kazwi mu mupira w'amaguru izamutse ikaba idutsinze Arena Returu, ni ikimenyetso kigaragaza yuko mu bana b'abanyarwanda harimo impano. Muri iri tsinda ikipe ya Rayon Sports iri ku mwanya wa mbere n'amanota 9, ikipe ya Rutsiro iri ku mwanya wa kabiri n'amanota 8 n'umwenda w'igitego kimwe, ikipe ya Gasogi United iri ku mwanya wa gatatu n'amanota 8 n'umwenda w'ibitego bibiri, ikipe ya Kiyovu Sport iri ku mwanya wa kane n'amanota 7. Amakipe 7 yabonye tike ya kimwe cya kane kirangiza, ni ukuvuga APR mu itsinda rya mbere, Rayon Sports na Rutsiro mu itsinda rya kabiri, ikipe ya Police na AS Kigali mu itsinda rya gatatu, Marine na Espoir mu itsinda rya kane. Ikipe ya munani izava hagati ikipe ya Gorilla na Bugesera. Muri aya makipe azavamo ikipe imwe rukumbi izatwara igikombe cya shampiyona bwa mbere mu mateka izatera ikirenge mu cya Kiyovu Sport, ni ukuvuga gutwara shampiyona yakinwe hifashishijwe amatsinda. Ku kuvuga ari ugutaruka, shampiyona izakomeza ryari, izakinwa gute? Ubundi se amakipe yubahirije ate amabwiriza yahawe? Jire Karangwa ni umunyamabanga wungirije w'ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru mu Rwanda Ferwafa, uyu aragira ati ndashimira buri wese. Ikirebana n'igikurikiraho, igikurikiraho nk'uko twabibatangarije ni irushanwa ry'amakipe umunani yabaye ya mbere, ubwo ndavuga biri muri buri tsinda yagiye azamuka, ndetse n'amakipe umunani ya nyuma, ubwo ndavuga abiri ya nyuma muri buri tsinda. Abo rero nabo bagomba gukina irushanwa ryabo rizaba rigizwe ahanini no gukina imikino ya aller simple, gukina umukino umwe atarimo gukinira mu rugo no gukinira hanze bitewe n'igihe gihari. Ubwo rero ku ruhande rwacu turifuza ko nyuma y'umukino wari wasubitswe turifuza guhita dukora tombora nyuma yaho, turateganya ko byaba tariki 21 hatagize igihindutse. Ferwafa nk'urwego rutegura amarushanwa ndetse n'abayitabira aribo bahagarariye amakipe, ni uko hazabaho tombora nyuma y'iyi mikino y'amatsinda, buri kipe igatombora randomly umubare w'imikino izakinira ku kibuga cyayo cyangwa se n'indi izakinira hanze yacyo, byose bizagenwa na tombora. Ibyo rero nabyo bigomba kuba nk'uko nari maze kubivuga. Ubwo rero ubutumwa dukomeza guha abantu ni ukomeza kubahiriza amabwiriza, ukomeza gufatanya natwe gushyira mu bikorwa amabwiriza n'ingamba zashyizweho, kuko ibi nibyo bikomeza kuduha icyizere ko aya marushanwa, ibikorwa by'umupira w'amaguru byakomeza bikaba nk'uko byari bisanzwe. Mu matsinda hakinwa imikino 47. Muri iyi mikino habonetse ibitego 129, ni ukuvuga impuzandengo y'ibitego 2.7 muri buri mukino. Mu matsinda hakinwa imikino 47. Muri iyi mikino habonetse ibitego 129, ni ukuvuga impuzandengo y'ibitego 2.7 muri buri mukino. Rutahizamu ikipe ya AS Kigali Shabani Hussein Chabalala ni we uyoboye abamaze gutsinda ibitego byinshi, ni ukuvuga ibitego 6. Ndi Eric Ntakimana, reka
tubyita umunsi. Akaza cyane Eric na Kimana ku cyegeranyo cyiza dukoreye cyari gikubiyemo ibyavuye ku bibuga hirya no hino. Njyewe nta kibuze Maxe. Yes, nta kibuzemo. Imikino ko yagenze byose yagiye bigarukaho, by'abatoza batangaje, ibyo abayobozi b'amakipe batangaje. Hari abagiye mu ekipe umunani ya mbere, hari abagiye mu ekipe umunani igomba gukina indi rushanwa ryabo, niko twavuga, tukagomba kumenya bera agomba kuzamanuka. Ariko nanone icyo benshi noneho bashakaga kumenya nyirizina ni ikigomba gukurikiraho, ari nabyo yabajije rero umuvugizi wungirije muri Federasiyo y'umupira w'amaguru hano mu Rwanda, akaba ari Jules Karangwa, nawe arabisobanuye avuga ko nyine yategerejwe umukino wa Muhanga na Bugesera nk'uko twari twabivuze, hanyuma hagakorwa tombora bakazakina umukino umwe, birumvikana nibyo yise aller simple mu rurimi rw'Igifaransa. Hanyuma uko bazakina n'ibibuga bazakiniraho, amakuru dufite no byanze ko nzagomba kuzakina ku bibuga biri netere, birumvikana kuko ni umukino umwe. Ariko hari n'andi makuru ngiye nakuruye kandi koko bisa nk'aho ariko bimeze, abantu barabizi ko hari international break cyangwa se hari ya mikino FIFA iteganya, kandi ikipe y'igihugu amakuru hari nuko iri gutegura imikino ibiri ya gicuti, hari kuvuga Zambia na Centrafrica. Ariko umukino wa Zambia nuko bakishakisha itariki nyirizina bawushyiramo naho wazakinirwa, kubera ko ikipe imwe igomba kuza i Kigali, noneho Amavubi nayo agasohoka mu wundi mukino. Ese tuzajya Centrafrica, tuzajya Zambia, imwe izaza, bizagenda gute? Nibyo byose, ariko nyirizina shampiyona igomba gukomeza nyuma international break, hakazamo n'akaruhuko k'abakinnyi nk'icyumweru cyangwa icyumweru n'igice. Hakazamo akaruhuko rigo nabonye abasportifu bibarutse. Umuntu niwe yabaha impundu. Reka duhere ku mukinnyi, duhere kuri Sefu. Sefu yibarutse wana. Umwana mwiza cyane w'umukobwa. Ni ngombwa, mama we ni mwiza, papa we ni mwiza. Ni ukuri k'Imana, bose mbabeshye. Ni ukuri Sefu, Sefu afite umugore mwiza. Babyaye iminsi pe. Ni ngombwa. Ahubwo byaba inkuru ataba ari mwiza. Urabona nta mwana mububaho. Nta mwana mububaho. Madamu Sefu yitwa nde? Yitwa Belize Mushambokazi. Mushambokazi Belize. Ni mwonge rwose. Kera nonaga yita Cheke Farage whatever. Ku mbuga nkoranyambaga. Yibarutse wana, felicitation kuri Sefu na madamu. Ubwo anibarutse mu bihe byiza, EPR irangije imikino mu matsinda nta n'umwe itsinzwe. Imikino ibaye mirongo itatu kuva deri yaza APR idatsindwa. Disi ubwo usko yibarutse, buriya se bwana ntari muri kampu. Sefu ari mva cyane. Cyane. Ejo nabonye uwitwa Mangwende ashaka kuvugana n'umufasha we ariko ntihatari, hari umusagenti hari wari wapanuye ku modoka ya umufasha we yari ahari Mangwende akambwira ati tuvugane gatoya, fana akambwira ati ntabwo byemewe, muvuganire hano umwere nkarigira nko muri metero nk'icumi, nibyo bari kuvugana twari bubyumve. Ariko ngira aho aradohora, ariko aramwegera gatoya yambaye agapfukamunwa, yanashyizemo n'intera, avugana utuntu kidogo ahita bagenda. Umwe ajya mu modoka n'undi ajya mu modoka, amuha raporo y'ibyo bumva. Nibya Covid nuko nk'uko nta kundi. Uzi igihe gishize, ni ukuvuga ngo ubu abakinnyi baheruka mu ngo zabo mbere y'uko iyi shampiyona itangira. Ndabumva we. Ariko hagati aho abadamu barabimenyera. Abamara za season noneho usibiye. Ari kuri phone gusa noneho atanamubona. Abadamu baramenyera. Ubu se abashatse abasirikare nibajye mu butumwa bakamara iyo mwaka. Oya, akazi ni akazi. Akazi ni akazi, burya ikintu cya mbere. Kandi burya ngo gukina n'akazi wakina n'umushahara. Bacana n'umushahara rwose. Ikindi ngo pesa ni sabuni ya roho. Si byo, ufite amafaranga burya. Nta kibazo, nagume muri kampu, ariko mu rugo umwana kigozi iraboneka, na madamu akarya neza n'inyama zikaboneka, si byose? Agasosi kabonetse. Ariko umuvandimwe dukoze nawe yibarutse. Dukuse mugenzi wacu umunyamakuru ubu ngubu bageze kuri Radio TV One, right? Niba niba arimo gukora yarutse umusore wa gatatu wane afite ibijama tu, nizere ko atazakomeza ashakisha umukobwa, nizere ko hazavamo umwataka. Ubwo family planning yubahwe, nizere ko hazavamo umwataka cyangwa wowe n'umuntu uzanyonga igare muri kabiri n'igice kimwe agatwara turu di Rwanda kuko byananiranye. Nanone dukeneye umwataka, dukeneye utwara igare, dukeneye n'ukora ibyegeranye agatera ikirenge mu cyase. Felicitation ku bavandimwe. Akiseka twihera abantu amafaranga, abantu murakinnye muri ino minsi. Itetero quiz, katuba itetero
rwose tubifashwemo n'ikiganiro tetero tubaha amafaranga cash 25 kabisa isa dufashe twakira abantu ku murongo wa telefone undi ubambariza ibibazo reka twakire wa mbere rero baratubwira ko yageze ku murongo wa telefone mwaramutse neza allo oui allo mwaramutse mwaramutse allo allo yego turakumva turavugana nande muravugana na Solange ndi Karongi Solange irindi zina ryawe dusabe Solange uri Karongi yego hanyuma tugiye kukubaza ibibazo bibiri yego noneho ariko banze uduhe na nimero ya telefone 0785 06 06 00 68 aha hanyuma rero ikibazo cya mbere iminsi igihumbi ya mbere y'ubuzima bw'umwana bayibara gute iminsi igihumbi ya mbere y'ubuzima bw'umwana bayibara gute ibarwa uhereye igihe nyina amusamiye kugeza umwana agize imyaka ibiri y'amavuko yego hanyuma rero ikibazo cya kabiri yego Wateze amatwi Radio Rwanda yego ninde wasomye amakuru ku isaha y'isaa yine wasomye amakuru ni Martin Nyirijabo aha giza rero rwose felicitation ari hatsinira rwose usubije neza rwose nk'umuntu usobanutse eh inori dasobanye ngo rero rwose Solange dusabe ubwo amafaranga rwose tuzamuhamagara tumubwire uko yariye ubwo hanyuma tuzaguhamagara tukubwira uburyo amafaranga yawe wayabona kuko nimero waziduhaye turazifite hano imbere yego murakoze cyane yego namwe murakoze okay rero kaba ari uko nguko gahunda arayiboneye cyangwa ugabonye amafaranga twekirira abandi batubwire championa uburyo yamatsinda bayabonye w'amafaranga we dusozanyije nawe kuko n'uwo gusa twakira abandi yisa dufashe kugira ngo batubwire uburyo championa bayibonye uburyo amakipe yabo babyakiriye kuba yaragiye mu makipe munani uburyo abayovu bakiriye kuba bamanutse n'abandi benshi ibintu birakomeye cyane alo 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 fone ziriho zirasimba zirasimbuka simba hanyuma ngira ngo mwabibonye ruvuyanga ko bimwe mu bindi bintu bisa nkaho byabyutse bivugwa ni bya byiringiro lag ibintu bya lag byabaye navuga ko bisa nkaho harimo amayobera amatagatifu nkamwe ya padiri lag abantu barabyibuka ko yagiye mu busisi muri equipe FC Zurich ariko amakuru twaje gukabuta nuko iriya kipe FC Zurich yavuze yuko idashobora kuba yakoresha teste cyangwa se isuzuma ejo ariko twaganiriye n'umunyamabanga w'ikipe ya APR twaramwakiriye mu rwego rw'imikino agerageza kubisesengura avuga yuko FC Zurich yazanyemo imbogamizi ku mukinnyi wo RAG noneho ikavuga yuko ngo ikibazo kiri muri immigration yo mu gihugu cy'Ubusuwisi itemera ko abanyamahanga bamwe na bamwe batutse mu bihugu bitandukanye batemewe kuza ku butaka bw'Ubusuwisi karema batakwakira umukinnyi noneho indi kipe ngo iraza yandikira APR yibwira ko ntabwo bayidutangarije yitwa Wintelsa ubuyobozi ntabwo bayidutangarije kipe mu cyiciro cya kabiri ubu tuvuganire ku mwanya wa kane mu cyiciro cya kabiri ubusuwisi nayibaze oya twayimenye nayibaze Zurich bavuze ko bazayitangariza oya niyo yitwa Interfa baratubwira ati hari n'ikipe tuzabatangaza mu minsi iri imbere oya ntayo gutese iyo yaje ikatubwira iti RAG twebwe natwe twamusinyisha twayirangije byihorera twamusinyisha wewe iyo kipe buyiretse nyine ndavuga ndimo ndakotinga ibyo umunyamabanga yamwe banze nyikwereke uracukumbura rero ntacyo wicukumbura wicukumbura ariko ntacyo kanjye mbaze mvuga ibyo yavuze urumva rigo noneho umunyamabanga aravuga ati iyo kipe iratwa approaching itubwira ko ikeneye umukinnyi itubwira yuko ibyo ngenzi yayo yatubwiye yo itabizi kandi bari mu gihugu kimwe twumva Zurich yazanye amamona neza turayihora kubera ko umukinnyi twabonaga ari abandi bamukeneye turamwohereza ajya gukora igeragezwa yarikoze
niba ari kwa gatanu arabwo kuko yatubwiye ati kwa gatandatu ninjoro amanota cyangwa ibizamini yakoze yakaba yarasohotse gatandatu gutesere bwagarutse Kigali turacyakusanya kwa gatandatu nibwo ragera ari Kigali nyine amanota apana kuri uwo munsi aranaga banza umve neza kse amanota ndimo ndavuga amanota amanota yagomba gusohoka kwa gatandatu nimugoro rezilita zigerageza iyo barakwara gabyo nako yigiza bitubwira none umunyamabanga tubwira ko nibimara kujya hanze bazabe dutanga habyo ikipe FC Zurich yavuze yuko idashobora gukoresha igeragezwa champion irimbangije champion iri kuba yavuze ko ikoresha igeragezwa muri pre-season none rero mayobera ahantu ari wa mugani nuko ibaruwa twabonye itumira umukinnyi rumunire FC Zurich nonese waravuga ngo nta gukoresha igeragezwa ngo muri season hagati kandi waratumije umukinnyi ibaruwa ihari harimo utuntu twamaguye utamenye muri make ya myaka itatu yavugaga ko yasinye mbonana abagenzi bamuferifite ntabwo yasinye rage muri Zurich nta nubwo yigeze noneho nta wigeze anayikandagiramo kugira ngo byumve neza ntiyayikandagiye musaza ari Kigali ubwo ni ukuvuga yahise agaruka akugeragezwa yarikoze ariko mu ikipe itari FC Zurich sinzi niba ariyo ngakisa arimo kuvuga ngo yatohoje niyo ariko ejo narabakurikiye SG yaravuze ngo iri kumwanya gatandatu ngo mwihangane Wintersa Wintersa SG ejo yaravuze ngo ikintu bita Challenge League Wintersa SG yaravuze ngo ngo twihangane ngo amakuru yuzuye bazayatwihera sibyo twayamenye none se wari kutubwira ngo muri iki gitondo amakuru yaje nuko yamaze basi se rezilita zaje yo yarangizanyije nayo bazajyamo ntabwo zizaza ntabwo zizaza byapfuye zizaza se kugute yageza mwigeze umuntu akora igeragezwa twabonye ifoto ari kumucanga ni ngombwa ngo babyerekane kuri televiziyo n'ama ekipa bari smart bafite Twitter bafite imbuga nkoranyambaga bafite website waramubonye No, because you've done it here. No, I'm not. Ha, chini kigeza kimwe. Ntage naje nakoze mu Swiss kimwe. Wa mugani ku kimwe. Ara mafoto wabonye. Yagiye ni iki? Reka mbabwire umukinnyi. Haba kuri website cyangwa se ku mbuga nkoranyambaga za FC Zurich Rwanda. Haba kuri website Zurich yireke. Haba ku mbuga yireke byawe amateka. Haba ku mbuga nkoranyambaga za APR ntabyo twigeze kutubona. Laga no mu bakino koresha imbuga nkoranyambaga. Ahubwo nabonye hari harongera ngo umukopine niba tari mu byaro barakoze niba anniversaire. Sinzi umuntu abonye yashyizeho. Urumva w'umukobwa. Nta kintu nta hantu na hamwe. Ese ibyo gerageza byabereye. Nanjye byo shaka kumenya. Ushatse kuvuga yuko Rage yagiye mu Busuwisi gutembera. Kuva yahagera twamubonye ku mucanga yibereye ku nyanja. Ubundi aho niho hari amayobera. Arandi hantu wigeze umubona. Umukinnyi nkarage kuki? Utegereze ubuyobozi. Kuki azenguruka ifoto ari ku mucanga. Ariko ntihazi ifoto ari muri iryo gerageza. Ibintu bishobora kutamenyekana ubu ariko igihe kiravuga. Utegereze ubuyobozi. Muzatubwire byarabasebye yewe ntegereje yuko batangaza ikipe yamukoresheje igeragezwa bakantangariza n'ibyavuye muri iryo gerageza nk'uko SG ejo yavuze ngo reka ngo dutegereze kuki mudategereza ubwoba kuki uvuga n'ubwoba yewe ngiye ubwoba buye ubwoba ejo twakora ikiganiro n'ubuyobozi bwa pe hano kuri radio Rwanda ibyo batubwiye birahaye icyo ntegereje ubu ngubu nuko APR izavuga iti Rage turamurekuye agiye mu Busuwisi isi aha naha asinyaka iyi n'iyi cyangwa se yatsinzwe igeragezwa aragaruka muri ekipe yanyu nanjye ibyo nibyo icyo nemera nuko umuyobozi yari cyo yavuze ariko ikindi njyewe ku nyungu za ekipe nasiyonari njyewe Rage n'ibinanga Imana idufashe ntibizagire icyo bimuperitiriba mu mutwe wiwe twabonye abakinnyi benshi basohoka hanze Rage yarameze neza sibyo yaba ari muri national team no muri club twabonye abakinnyi benshi bo mu Rwanda basohoka bamaze kwishyiramo ko basohotse bageraho byakwanga bakagaruka bagahita bajya hasi twizere ko Rage nimba byaranze umukinnyi ubu niwe ufite ukuri kwe mu mutima nubwo hari ibyo SG APR ejo yatangarije hano kuri mikoro za radio Rwanda ariko umukinnyi nawe afite ukuri ese wageze ko rigeragezwa cyangwa nta ryabaye umugani wa Axel ndo mujyanye rijyanye umujyanye gusa ese twabonye invitation wagiye kubimufashamo Axel nawe oya aba manager bakoraga kuri telefone afite bakoraga kuri telefone umwagent ba manager bakoraga kuri telefone ariko twabonye ni foto ari kumwe na Eto bari kuri hariya regaraga yabanje mu Bubiligi transit nibwo yabonye kurekeza mu Busuwisi nyeka yuko rero Eto numwe nubwo ntabihagazeho neza ariko Eto numwe mu bantu bashobora kuba
bari kumwe nyine bamufasha. Byaba ari ibintu byiza cyane, ariko wenda ibi bintu ngiye nsoza icyo nabivugaho ni ibintu byiza. No kuba iyo Zirika yarabashe kwicara kandika iriya baruwa nuko ari yamushimye, n'umwe wose bigaragaje muri cyane. Byaba byiza cyane rero tubonye n'abandi bakomeje kugenda basohoka, kuko ndibuka ko imwe muri politike za bano bari muri ekipa ya APR kwari gusohora abakinnyi benshi kandi biganjemo abakiri bato. Byigeze kuvuga ko Anicet na Kedi bashakaga kujya mu bato ba direct. Numva iyo nkuru narigeze kuyumva. Harimo n'abandi bana benshi bakiri batoya kandi bazi umupira, ariko na hano yego icyo nkundi radira afite na politike nziza ya rotation, agaha bano bana icyizere bagakina, ni ibintu byiza cyane. Ariko byaba byiza bagutse tukababona basohoka, kuko nicyo abo batoza b'abanyamahanga nk'aba ngaba badiri bo bafite n'ama network na connections zikomeye cyane bakagombye kudufasha, kuko adira je mu myaka amaze mu gihe hamaze akagenda nta mukinnyi asohoye. Nanone navuga ko yaba dutuburi ni imwe no mu ntego z'ubuyobozi bw'ikipe ya APR cyane rwose. N'abasinya murabyuka ko bavuze ko muri bimwe agomba gufasha ikipe ya APR navyo birimo. Ntekereza ko nta nimba adira je hageze ikipe ya APR kure muri Champions League basa abakinnyi nimba koko nkuko avuga ngo zimwe mu ntego bafite nuko abakinnyi benshi bakina muri ekipe nationale, ubwo abo bakinnyi bagiye muri nationale n'ubushobozi babonamo nabafashe nuko basohoka no mu Rwanda, kuko uko basohoka niko APR izabona n'inzira yo kuzamuka abandi bavuye mu ntare nabo yatije muri Marine n'ahandi nabo bakabona umwanya wo kuza gukina mu ikipe APR. Byaba ari ibintu byiza. Hanyuma wenda tukiri hano mu Rwanda ikindi abakinnyi batatu bari bamaze iminsi bari mu gihugu cya Zambia bari baragiye gukina champion mu gihugu cya Zambia, ubwo twageze mu mikino ngororamubiri barimo nimubona Yves Yankurije Martin ndetse n'umukinnyi ribageza Honorine bageze mu Rwanda mu rukerera rw'uyu munsi. Martin na Yves bazanye umudari wa zahabu mu gusiganwa muri metero 5000 mu gihe Honorine we azanye umudari wa bronze, umudari wa gatatu aho yasiganwa muri metero 800. Urwego rw'imikino rukomeje kuri Radio Rwanda ndetse no kuri radio zitandukanye hirya no hino mu gihugu cyacu, batwumvira kuri y3@rba.co.rw namwe tubasuhuze. Batwumvira kandi kuri RC Nyagatare, RC Rusizi, RC Rubavu, RC Musanze ndetse na RC Huye no kuyindi mirongo igitandukanye no kuri Magic FM naho muradukurikira. Tukomeze ku mugabane w'i Burayi turebere hamwe ibivugwa yari kombere ko tuzagaruka kuri shampiyona y'Abongereza ndetse n'ikipe z'ibihugu zigiye zikomakomeye. Tujye kuri finali ya Champions League yahuje Barcelona n'ikipe ya Chelsea. Barcelona iza kwihimura itsinda Chelsea hafi ibitego 4 byose, mu by'ukuri ni ibitego byinshi irayinyagira. Uwimana Olivier yateguriye icyegeranyo mu by'ukuri kigaruka kuri uyu mukino, icyegeranyo kuri iyi finali y'abagore. Reka tumwumve muri icyegeranyo tugaruke mu kanya. Hari ku wa mbere tariki ya mbere z'ukwezi kwa 10 mwaka 2019 nibwo amateka yanditswe mu gihugu cya Sudani hakinwa umukino wa mbere wa shampiyona y'igihugu umupira w'amaguru mu bagore wabereye ku kibuga cyo mu murwa mukuru Khartoum. Ni umukino uhuje Tahadi na Difa zinganya ibitego 2-2. Bamwe mu bafana bari bitabiriye uyu mukino bateraga hejuru mu kanyamuneza kenshi cyane bati ubutegetsi bw'abaturage, ubutegetsi bw'abaturage. Se kucya haruhago mu bagore yatinze kuhagera. Ubundi kuva mu mwaka 1943 Omar al-Bashir yaba perezida w'iki gihugu cya Sudani cyatangiye gukurikiza amategeko akaze cyane ya idini ya Islam. Imyaka 30 yose yamaze ku butegetsi nta mugore wari wemerewe gucunga ruhago kuko n'uwabigeragezaga yahanwaga n'amategeko. Ariko kuri uyu munsi abari n'abategarugori muri iki gihugu baracunga ruhago. Uyu munsi ndaza kugaruka kuri ruhago y'abagore irimo kugenda izamuka umunsi ku munsi yebikanashorwamo akayabo k'amamiliyoni kugira ngo barebe ko yatera imbere ku rwego nk'urw'abasaza babo. Aho n'ahandi ni ku mugabane w'i Burayi. Imyaka 20 irashize hatangijwe irushanwa rihuza amakipe yabaye ya mbere ku mugabane w'i Burayi mu bagore, UEFA Women's Champions League. Irushanwa ryabanje kwitwa UEFA Women's Cup ritangira gukinwa mu mwaka 2001-2002 ubundi riza guhindurirwa izina mu mwaka 2009-2010 ryitwa UEFA Women's Champions League. Mu gihugu cya Sweden mu mujyi wa Gothenburg mu ijoro ryo ku cyumweru tariki ya 16 hari hategerejwe ibirori bikomeye cyane by'umukino wa nyuma wa Champions League y'abagore wagombaga guhuza Barcelona y'abagore na Chelsea y'abagore.
Barcelona isuzugura bikomeye cyane ikipe ya Chelsea itsinda ibitego 4 ku busa. Uyu mwaka wa impinduka kubera ko ikipe ya Chelsea y'abagore yatwaye ibikombe 3 mu gihugu cy'Ubwongereza. Yashaka kongera ikindi gikombe bikaba ibikombe 4, ubundi ikaba umwamikazi w'Uburayi muri ruhago y'abagore. Ariko ijoro ryo ku cyumweru ryari ribi cyane ku bakobwa ba Emma Hayes. Byasabye Barcelona y'abagore iminota 36 gusa ngo ibimaze kwemeza ko igomba gutwara iki gikombe. Ni gikombe kandi yatwaye yongera ku gikombe cya shampiyona, yatwaye idatsinzwe umukino cyangwa ngo inganye umukino n'umwe. Ibitego bya Barcelona byatsinzwe na Leports, Putelas, Bonmat ndetse na Hansen. Barcelona isoza umukino kandi mu buryo bworoshye cyane ku bitego 4 ku busa. Ihita iba ikipe ya mbere itwaye igikombe ku mugabane w'Uburayi ikomoka mu gihugu cya Espagne. Umunyanigeria kazi witwa Asisat Ashowala wavutse tariki ya 9 z'ukwezi kwa 10 mu mwaka w'1994, akaba afite imyaka 26. Yavukiye mu gace ka Ikorodu, niwe kapiteni wa Nigeria y'abagore, akaba kandi amaze gutwara ibihembo by'umukinnyi mwiza w'umunyafurika kazi witwaye neza inshuro 4 ndetse n'igihembo gitangwa na BBC yatwaye mu mwaka w'2015. Ubakinira FC Barcelona yambara nimero 20. Niwe munyafurika kazi wenyine ukinira ikipe, akaba kandi yarabaye umunyafurika wa mbere utwaye irushanwa rikuru ku mugabane w'Uburayi. Iyi kipe itozwa na Luis Cortez. Asisat yakinnye imikino 32 ayitsindamo ibitego 33. Akaba kandi yaranyuze mu makipe arimo nka Liverpool, Arsenal zo mu gihugu cy'Ubwongereza, Dalian Kuanjian yo mu gihugu cy'Ubushinwa, yaje kuva muherekeza muri FC Barcelona kuneza nyuma y'imyaka 19 mbere yuko bamuha amasezerano mu mwaka 2020. Niyo y'abagore niyo kipe imaze gutwara ibikombe inshuro nyinshi ikurikiranya, ikaba yarabitwaye inshuro 5 kandi ikaba imari niyo kipe imaze gutwara ibikombe byinshi, ibikombe 7, ikurikirwa na Frankfurt yo mu gihugu cy'Ubudage ifite ibikombe 4, na Wolfsburg yo mu gihugu cy'Ubudage, na Ume yo mu gihugu cya Suède zinganya ibikombe 3. Ese umwaka utaha ni uzatwarira ikamba? Ese rizongera kwisubizwa na Barcelona y'abadamu? Reka tubitegereze. Na ubu ni nge ndiyo Olivier Uwimana. Uru ni urubuga rw'imikino. Agoza cyane Uwimana Olivier ku cyegeranyo cyiza cyane yadukoreye hagati ya Barcelona y'abagore. Yanyagira gacira sibitego 4 mu by'ukuri gatwara igikombe cya Champions League. Hanyuma akaba yitwa Habimana ati mumbwire, ati mumbwire abamaze gutsinda ibitego byinshi muri championa. Ni Shabarara ufite ibitego 6. Akurikiwe na Robert Sabu ufite ibitego 5. Ubwo ibitego byinshi bigiye muri Europa League. Ariko mwabantu mwe turi kuvuga bine by'uyu musore Jibril Batenseri na Robert Sabo 5. Reka nkubwire, turi kuvuga ibi bintu ngo Europa League. Hari hantu hari competition mwabantu mwe. Ariko hantu hari Kiyovu. Hakaba hari Bugesera. Oya mukuru buyihore. Bugesera zo yagiye iteka yamanutse. Prito hari Gasogi, hari Kiyovu, urumva? Hari Musanze. Hari Musanze, hari Sunrise. Byonyine yo my equipe. Ako muze mukuru umuntu urishije mukuru nago tuyireke igende. Oya ntitwireke ngo igende, ariko twaretse urwego ruciriritse. Ntishobora kwika mata ukajya gutya ukabona ikazukira se muri Europa League. Aya makipe nti nayo ni muri Europa League bizaba biryoshye. None erega ni nka Europa League original y'Iburayi uko bizaba bimeze. Kandi ubwo turibuka ko hagati ya Gorilla na Bugesera hari indi zamanuka. Europa League izaba iri OG. Sa Juve ugira ngo na za Liverpool n'iki byose isaha n'isaha ntushobora kubona ibintu binaniranye ukabona ibintu birakomeye cyane. Ariko mwabantu mwe hari kirero natekereza. Iburayi erega ibintu birakaze. Umva ejo noze ntekereza nkavuga nti kweri Kiyovu mukura zigezeho nibura no kutagaragara mu ekipe 5 ya mbere muri shampiyona. Kiyovu tsindwa na Rutsiro amajya namaza wanarushijwe. Ubu rero muri Kiyovu harimo utuntu twinshi cyane. Ubu abari bafite Kiyovu mbere yuko Juvenal aza bavuze bati ngira ngo murabibonye. Yaje avuga ko twangije Kiyovu. Ubu bari guserebura. Yaje avuga ko twangije Kiyovu aza yirukana abantu yigiza abantu ku ruhande none turabibonye. Abari mu buyobozi w'ungu nabo bavuga bati
Kiyovu yaratsinzwe igihe mu ekipe umunani ya nyuma, hari abari guserebura, hari ababyishimiye ngo ikimara gutsindwa igitego cya kabiri cya Rutsiro. Rero harimo ibintu nk'ibyo ngibyo, ariko umuti hari nyirizina niyo mbona ari ukongera gusubira ku meza y'ubwumvikane n'ibiganiro, bakongera bakareba uburyo basenyera umugozi umwe. Shampiyona y'Ubwongereza irakomeza kuri uyu munsi ku isaha y'isaa moya, hari imikino ari akiseri na saa mbiri, ariko umukino ukomeye cyane utegerejwe saa tatu na cumi n'itanu. Saa tatu na cumi n'itanu kuri Stamford Bridge, ikipe ya Chelsea the Blues yakira Leicester the Foxes. Ni umukino ukomeye cyane rero mu by'ukuri ukomejwe n'iki, ni ikinyuranyo kiri hagati y'amakipe yombi, ni ikinyuranyo cy'amanota abiri gusa. Leicester ku mwanya wa gatatu n'amanota mirongo itandatu n'atandatu, Chelsea ku mwanya wa kane n'amanota mirongo itandatu nane. Ni umukino ukomeye cyane, umukino ukomeye cyane. Chelsea umuntu yavuga yuko ni test ya kabiri nako ya gatatu yabanje gukina na Man City muri shampiyona, ikurikizaho Leicester muri FA Cup, igiye kuyikurikizaho muri shampiyona, yitegura Champions League. Ubundi niyo kipe navuga yuko yiteguye neza, yahuye na adversaire usa nkaho akomeye mbere yuko akina finali ya nyuma ariko. Ya ni bagize test nziza, ni umwanya wa Tuchel kugira ngo wasubire inyuma arebe nibyo agomba kuza gukosora. Ariko finali ya Champions League sinzi nimba ukuntu nyitegereje, ariko n'abandi bantu bayitegereje. Nibyo twabonye Tuchel mwiza uzanye Chelsea akagarura kuri finali ya Champions League nyuma y'imyaka myinshi bari bategereje no kugera ku mukino wa nyuma. Nibyo koko twabonye Tuchel wafashije ikipe ya Chelsea ikaba yongeye kuba ikipe ifite igitinyiro, ikipe y'ubukombe, ikipe ihangamura ama ekipe akomeye. Nubwo nyine kuri finali ya FA Cup batsinzwe n'ikipe ya Leicester City, ariko teste ikomeye. Nubwo yatsinze Man City muri shampiyona, ntegereje Tuchel igikombe giteretse hari imbere n'umutoza Pepe Guardiola nawe ushaka gukora amateka, kuko nibyo yahaye ikipe ya Manchester City ibikombe bya shampiyona arikurikiranya. N'uyu munsi ari kutwereka ko bishoboka ko n'umwaka utaha yagitwara bitewe n'uburyo wari kubaka ikipe ye. Ariko Tuchel igikombe giteretse hariya, ufite ubushobozi uko byo kuzagitwara, uriya mupapa ufite drede zitendera ku mutwe. Tuchel n'umutoza w'igikombe cyangwa umutoza wenda gukina Kuruwazoma akabona imyanya myiza. Ya ntabwo avuga wenda ko ari umutoza w'ibikombe cyane cyane nk'ibi binakomeye, kubera ko nta wenda nta naho yabitwaye muri palmarès ze kugira ngo tubibone. Ahubwo benshi akavuga ko yageze ku mikino ya nyuma asa nkaho rwose bitamuhira cyangwa se atabigeramo amahirwe, ariko urebye parkour muri rusange muri Champions League aho ageze ku mukino wa nyuma, ni ekipe abantu batahaga amahirwe bijyanye n'aho yaciye n'amakipe yanyuzemo. Ariko mu by'ukuri ikipe si mbi, ikipe ni nziza, abakinnyi urabona ko agerageza kumva konsinye ze tactique mu n'umutoza mwiza, kereka n'ivangire nyine wenda kubera ubwoba cyangwa n'ibindi, ariko birashoboka ko ashobora kuba yabitwara cyangwa se byose akabiviramo rimwe, nabyo birashoboka. Akabura imyanya, akabura kuza mu myanya ine ya shampiyona, akabura na Champions League umwaka neza neza ukabimfabusa. Twababwiye ko hari kini rutahizamu ikipe ya Tottenham Hotspur ngo ashobora gusohoka muri iyi kipe yamaze, ndetse no kubabwira yuko rwose ngo agomba kugenda muri ukwezi kwa gatandatu. Ni igihe cyiza cyane cya Harikini kugenda. Ni igihe cyiza cya Harikini kugenda. Rero ekipe ya Paris Saint-Germain iravugwa, ama ekipe nka za Manchester City biriho biravugwa, nabonye n'ejo bakorana n'ama photoshop rwose yambuye umwenda wa Man City. Kongera na Barcelona ngo nayo ngishobora kumuhamagaye. Kongera na Barcelona, ariko Barcelona iri muri serumu nta kintu ifite. Ntago rwose ntago yabigiye ahantu heza cyane. Naho harimo agatogo. Hanyuma uyu munsi saa mbiri umutoza w'ikipe y'igihugu Didier Deschamps araza guhamagara abakinnyi 26 azifashije mu kino gikombe cy'Uburayi kizatangira ku 11 z'ukwezi gutaha. Hashobora kuza kubamo gutungurana kwa Benzema saa mbiri z'ijoro kuri TFN na M6 amatelevisiyo. Bakamugura Benzema? Niho biro biravugwa cyane ko hashobora kuza kubamo surprise, nubwo yababwiye ko atari Père Noël ngo arategura amasurprise ngira ngo abana nibo babizi mu by'iminsi mikuru ya Noheli. Ariko ngo ashobora gutungurana Benzema agahamagarwa akagaruka nyuma y'imyaka 6 kuva muri 2016 adakinira ikipe y'igihugu y'Abafaransa. Mubona ukuntu bategura guhamagara mu ikipe y'igihugu y'Abafaransa, abarimo ama protocole menshi biryoshye cyane, biba biryoshye bisa neza ibintu by'abapro abateguye Abafaransa rwose. Birimo n'ibinyago binamotiva n'abakinnyi uburyo cyane cyane mu gukora kwabo. Katubashimire cyane rero, mushimire cyane Rigoga, ndagushimiye umunsi mwiza, mushimire cyane Rwanda Relax, wakoze cyane Rufyanga Didas. Nibiza tuzaniye amakuru agizweho ku isaha y'isaa 5 twe turagaruka mu radio Rwanda saa 6:45. Munsi mwiza kuri mwese.